समंदर Bimeze bite? एक खत Ni uku dutangiye. Mbere ko tugera ku izina rya filime, barakwereka ibaba ryakomeje kuzenguruka. Ni muri gare i Nyabugogo, bararikoropa. Filime z'ubwenge. Kambe nitamo kiki, ndaje. Turi kuri sitasiyo ya gare, niho dutangiriye. Abakinnyi ni ibyamamare, Aamir Khan, yeah. Ndetse iyi filime abayikoreye kara ni Red Chillies, ikaba ari iya Aamir Khan, none nako ikaba ari iya Shah Rukh Khan, nibo basize kurera ino filime. Noneho filime ariko yo mwayibonye yakorewe kwa Aamir Khan muri studio ye. Urumva ubufatanye buba buhari, filime igakorerwa iwawe, ukemera ukajya gukararingisha ahandi kumukonkera, yeah. समझदारी समझ पाने में Nuko dutangiye filime, इस barakwereka ibaba riracyaguruka. Turi muri gare aho bategera za gari ya moshi. Hari usanga kubera igihugu kiba ari kigari cyane, gari ya moshi akenshi ariyo ikora umuti. कभी उड़ जाने जाने दे जिंदगी है जैसे बारिशों का पानी आधी भर ले तू आधी बह जाने दे जाने दे। Ubuze inda yica umujyi koko, reba kada. थोड़ी ज्यादा या है जरूरत से कम पम pararararam. Ya, nanone producer w'iyi filime ni Aamir Khan. Ryaba ryaragurutse rigera muri gari ya moshi, hari umuntu wambaye ibikweto bibi bishaje, bisa nabi, ubona ko uwo muntu nta mikoro kabisa. Reba inkweto ukuntu igeze kuba ishaje, irasa nabi, yaracitse. Aamir Khan icyamamare yigarukiye, niwe wambaye urukweto rubi shahu, rushaje, rusa nabi. Mugabo azano rebe. Areba ifoto, areba niba abantu muri gari ya moshi. Uyu araza mwicara imbere, ubwo twabifata nka za bisi zina. Uyu amwicara imbere dunduru. Umugabo hejuru yambaye neza, yanatebeje, ariko hasi yambaye igikweto kibi. Twegerane, turi muri twegerane. Do dore ikigabo, dore ukuntu kirebeje, kirarerembura. Uyu arareba urugabo n'ibyanwa ruri kugenda rwireremburisha amaso narwo. Se videwo yarasohotse? Niko umugore yibaza. Ikigabo kiri kugenda gitereka amaso, umugore yarumiwe. Iki kigoryi, reba ukuntu kireba iki kigabo. Ngaho umugore arumirwa. Hari igihe ucana n'umuntu muri bisi akakubangamira, none uri igitsina gore, ube mudahuje igitsina, undi ari igitsina gabo. Umugabo afungura rukumbi, yagendanye ibiraha. Eee wana, arongera arabikananga kurya abashonji bareba. Cyarongera kirafungura, harimo ibiraha. Reka mbirye wana, none se ubundi nategereza amasaha yose nararya? Afungura hano harimo ibiraha. Ibi bintu Abahinde barabikunda, babyita golgappa, ni nk'ibiraha by'inaha n'ubundi. Arangije akurayo akantu kameze nk'agasenda, aminjira ku kiraha. Ewana, umugore areba ibiraha badakundeba cyane ngo oya ntaribi bahera. Areba ukuntu abaha bikiza, nta n'umwe umurebye, ariko ahise yirira. Buriya ngo arabahaye, yitamo ikiraha. Ni umugabo n'ibyanwa nimukora, ariko ari kugenda yitamo ibiraha mu bantu. Yitamo ikiraha yiturije muri bisi. Nanjye buriya कहती थी mama wanjye yajyaga ambwira कि जिंदगी golgappa ko ubuzima bumeze nk'ibiraha. पेट पले ही पर जावे। Umuntu ushobora kumva wuzuye wahaze, ariko umutima ukomeza ukubwira ati ko nshaka ibindi biraha. Arongera yitamo. सत श्री अकाल जी। Ndakuramukije hagati aho. मैं सिर्फ लाल Njyewe banyita Lal. Singh Chadha. Lal Singh Chadha. Aramusurisha ibitoki yakoresheje ku biraha, arabanza yihanaguza ku ipantaro ye. Muri aho umugore ava kugisuhuza ngo cyitwa Lal Singh Chadha, ni naryo izina rya filime, Lal Singh Chadha. Reba ikira, ariko urabizi ntabimara ntaragera kwa Nyirangarama, ndaza kongera kwitamo mparenze. Arongera afunga ibiraha bye, nta gikapu atemberana muri bisi. Kureba umugore yambaye udukweto twiza. ਜੁੱਤੇ ਬੜੇ ਸੋਹਣੇ ਹੈ। Mbega udukweto twiza! ਸਾਫ਼ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ। Zirasa neza. ਮਤਲਬ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ Uzi ko umuntu yagira ngo ni indorerwamo akirebamo? Umugore amurya sini, twarabamenye. कहती थी ਕਿ ਜੁੱਤੇ ਬੰਦੇ ਦਾ Mama yajyaga ambwira ngo inkweto burya zimeze nk'irangamuntu yawe ikuranga. ਸੇ ਕਮ ਤੇ ਉਹਦੇ Ngo ਜੁੱਤੇ nubona umugabo ujye umucira urubanza cyangwa se ujye umenya uwo ari we ushingiye ku nkweto ze, apana kureba ku isura ye. Kandi yambaye inkweto zisa nabi. Uyu yarebye inkweto ze, areba izo nkweto umuntu uvuga yambaye, zirashaje, zaratobaguritse. ਹੋ ਗਏ ਨਾ। Zirashaje, sibyo? ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ Nyine ukuntu bimeze. ਮੈਨੂੰ ਇਹੀ ਪਸੰਦ। Izi nkweto ndazikunda nubwo zishaje. Oya, ntabwo ari ukuzikunda, ni ubukene. वैसे तो मैंने लाइफ में बहुत सारे जूते पहने हैं। Urabona nambaye inkweto nyinshi mu buzima bwanjye. ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ ਵੀ ਯਾਦ Ariko inkweto mama wanjye yanguriye bwa mbere ndazibuka. ਨਹੀਂ कहती थी ਜਾਦੂ ਦੇ Mama wanjye angurira inkweto za mbere yarambwiye ngo izo nkweto zirimo magie. Reka bakwereke umwana Lal. Dore umwana uriteguye. Kumbe yatangiye kutuganira akiri umwana, Arari Singa. जूते लाल। Mwana wanjye, izi nkweto tuguhaye ni iza magie. Kumbe umwana yavukanye ubumuga, yari yaravunitse, bamukubiseho bya byuma bifasha amaguru kugira ngo umwana amere neza, baramubeshya ngo ni inkweto zirimo magie zizajya zigufasha kugenda. Ariko umwana aba atagenda neza, bakamukubita biriya bintu kugira ngo ajye abasha kugenda neza. We baramubeshye ngo zirimo magie. कीजिए, मैं अभी भी कहता हूँ उसके पैर बिल्कुल Uriya mwana agenda, nakubwiye, amaguru ye ameze neza, ahubwo mu mutwe niho hari ikibazo, hari gutuma amaguru atagenda neza. Umwana yikubise hasi, bamazana umwana hano. Umwana yarerwaga na nyina. ਪਹਿਲੇ ਲਾਲ ਨਹੀਂ ਥਾ ਜੀ। Iteka ntabwo nitwaga Lali. हाँ, मेरे नाना जी ਦਾ Lali ni izina niswe, ubundi ryari irya sogokuru wanjye. मैं पैदा हुआ ना जी उस साल। Umwaka navukiye, noneho sogokuru wanjye yari yaragiye muri Pakistan kurwana intambara. Ni inkuru kiri kuganirira umugenzi wibereye muri bisi utanacyitayeho. Do sekuru barasaga papa, sogokuru yagiye kurwana muri Pakistan ntiyagaruka, bamurasiyeyo. मेरे पर नाना ओ Uwari waramubanjirije nawe, sogokuruza wa sogokuruza, nawe yari yaragiye kurwana intambara ya kabiri y'isi, nawe bamurasirayo. पर नाना Uwari waramubanjirije nawe, sogokuruza wa sogokuruza wanjye, nawe yari yagiye kurwana intambara y'isi, nawe ntiyagaruka, bamurasirayo. Ni inkuru kiri kutuganirira. Dore amafoto amanitse iwabo. Rebe umwana yavutse abona ba sekuru na ba sekuruza. था जी। Abo bose bitwaga ba Rari. No पर बड़ा गर्व था। Mama wanjye yaratewe ishema n'abo bakurambere bari barambanjirije. मेरा नाम भी लाल। Mvutse nanjye nyita Rari ngo mere nitwe nk'abakurambere banjye bari bararwanya urugamba. Lal. Rari, urasa neza sha, akira. Umwana ari kutubwira inkuru ye. चल रही है, आधी कीमत में मिल रही है ये दवाई। Ewana, leta iri kugenda yagabanyije ibiciro ku miti yica udusimba. Umwana yaje kumva radiyo. Shrimati Indira Gandhi ने Premier Minisitiri Indira Gandhi emergency को उठाने की घोषणा आज नई दिल्ली में yahagaritse national emergency. खत्म हो गई emergency. We, national emergency yahagaze we. Emergency घोषित की गई थी। Yigeze kuba mu Buhinde. मैं ले लेता हूँ। ओए, Reka ngo utwaze. तू अपना काम कर। We, cungana n'ibikureba, umwana wanjye arifasha. Abantu bashaka gutwaza umwana kuko yabanaga n'ubumuga mu makanga, ariko umuganga akatubwira ati umwana amaguru ameze neza, ikibazo kiri mu mutwe. कोई काम नहीं है जो तू Umwana wanjye, ukwiye kumenya ko nta kintu utashobora kwikorera. किसी दी मदद की जरूरत Nta bufasha bw'umuntu n'umwe ukeneye, niko nyina yamubwiraga. तूने सबनु एक जैसा बनाना होता। Abantu bose Imana iza kubagira kimwe, अलग अलग बंदे बनाता। ntabwo yari kurema abantu benshi. Mummy Yaremye abantu benshi kandi ntabwo tumeze kimwe. ये ढंग से समझाती थी जी। Mama wanjye iteka yansobanuriraga ibintu byose neza. थी मेरी mummy. Mama wanjye yari afite ubwenge. Buri mwana akura azi ko mama afite ubwenge. थी। Mama wanjye ifamu twari dufite yose yayitaga hari wenyine. रहते थे। Twabaga muri Karori. Pathankot से Ni ibirometero nk'icumi uvuye ahitwa Patakoti. ਵਿੱਚ ਹਮ रहते थे ਉਹ ਮੇਰੀ ਮੰਮੀ ਦੀ ਫੈਮਿਲੀ ਦਾ Twabaga mu nzu mama yari yasigiwe n'ababyeyi be. ਤੇ ਪਰ ਨਾਨਾ Iyo nzu yari yarabayewemo na sogokuru na sogokuruza wa sogokuruza na sogokuruza wa sogokuruza wanjye, niwe bari barabayemo bose. Mama yari yarasigaye ari umupfakazi. Rebe rero, mwana wanjye, ifamu umugore yasigaye yitaho wenyine. Ni ikigoryi kiri kutuganirira. जो क्या है Mwana wanjye Rari, wibuke iteka किसी से कम नहीं है तू। Umeze neza. ऐसा ही है। Wavutse umeze nk'abandi bana. नहीं है तू। Nta kintu bakurusha, umeze nkabo. बच्चा अलग है। Uwo mwana wawe aratandukanye madaha. देखिए बहन जी। Umva madaha, yagiye kumusabira ikigo mu bapadiri. ते बहुत दिन Hari abana baba bafite ubwenge bwinshi, hari n'abana bafite ubwenge busanzwe, hari n'abafite ubwenge buri hasi cyane nk'uwo wawe. Mu mutwe ntabwo ari sérieux. दे नहीं। Ntabwo twamwandika mu kigo nk'iki cy'abapadiri. Urabizi abapadiri, ibigo byabo. कम अकल बच्चे। Mujyane mu bigo by'aba dimwit, ba bantu bafite ubwenge buke. समझता है, थोड़ा वक्त लगता है बस। Umwana wanjye ibintu byose arabyumva, afite ubwenge, ahubwo wenda abyumva atinze, ariko aba abyumva. तो पहले आप स्कूल के चार चक्कर लगा चुकी हैं, उसके बाद आज छुट्टी के दिन मेरे घर आदम की। मुझे चर्च जाना है, मेरे काम Umva, njye mfite no kujya gusenga. Ana- Umukozi wanjye ntabwo araza. गई है। Umukozi wanjye yacitse. तन माज रहा हूँ। Nicyo uri bwize kwitekera mbone kujya gusenga n'ibindi byose niyogereza ibyombo. जाइए यहाँ से। Ndakwinginze genda, ntuzanagaruke kunsaba ishuri ry'umwana wawe, ntuzaza no ku ishuri, dore unsanze mu rugo. Tegereza hano mwana wa. Umugore yari yaje gusabira umwana ishuri, ariko ibigo byose bikavuga ati uyu mwana ko tubona mu mutwe atuzuye. Umugore hano afite, ahita yumvisha umupadiri nta biryo afite, ahita amuzanira porte-manger yuzuye ibiryo. बना देंगे। Buri munsi nzajya nza ngutekere, Safari bika- inzu yawe nyikorope, nkogereze n'ibyombo. बच्चे के पिताजी क्या करते हैं? Papa w'uyu mwana ariko akora iki? वो परदेश विच रहंदा है। Aba mu mahanga, aba mu mahanga. बड़े घर की लगती हैं, सचमुच बर्तन मांजेंगी? Kuko uko mbona uri umuntu w'umusirimu, uzajya untekera, unkoropera, ukora iki? बाल आपके स्कूल में पढ़ेगा। Umwana wanjye upfa kumuha ikigo yigamo gusa cy'abapadiri cyiza, nzajya ngukoropera, ngutekere. Umupadiri. आप बिना बहन जी। Ariko ntabwo ujya uva ku bintu mada, fata ibyawe. बहुत फिक्र है तेरी माँ को तेरी। Mama warakwifuriza ibyiza wa mwana we. लगा के पढ़ना। Ngiye kuguha ishuri ariko uzige cyane. Umupadiri ibiryo yabisubije umugore we. Turabaza, ejo wabyuka uvuga ngo wampaye ruswa y'ibiryo umwana ngo muhe ishuri, twarabamenye. Pfuye kuri muhera ubuntu, subirana ibiryo byawe. Abagabo bamenye ubwenge muri iyi minsi twakoze inama. ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ Umunsi wa mbere ngera ku ishuri niwo munsi wa mbere nagize ubwoba. Ni umuntu ari kuganira muri bisi utanamwitayeho. देख पुत्र। Natwe ntabwo ubu tumwitayeho, ni inkuru ari kutubwira. नहीं है। Wa mwana we, ukwiye kwiga cyane, उससे थोड़ी ukiga cyane kurusha abandi mwigana. मामा। Gende. Oya, umwana yari afite ubwoba. Wigenda mama. Please. Ndakwinginze. ओए होए। Mva. शामी आवांगे ना तेनू लेन वास्ते। Nimugoroba nzajya nza kugucyura mama, winsiga. बस आज। Basi uyu munsi wonyine mwana. अच्छा ठीक है। Sawa. मैं यहीं पे बैठूंगी। Genda gutegerereza kuri iyi ntebe. School छुट जाए ते Ku ishuri nibirangira kwiga uransanga kuri iyi ntebe. Ngaho ugenda ube wiga. Akana karagenda. Muganga yari yakabwiye ngo amaguru ngo nta kibazo afite, ikibazo ni mu mutwe. Buriya mu mutwe ubwonko bwose niwo batuma intoki ubasha kuzihina, amaguru ukayahina, ibintu byose biba bifite aho bihurira n'ubwonko. Ubu n'umuntu iyo yabaye paralysé, buriya biba bifite aho bihuriye n'ubwonko, cyane cyane urutirigongo ruhita rugera ku bwonko. Ni iki? Noneho umwana aza mu kigo. Umuntu iyo yabaye paralysé ntabwo ari ikibazo cy'amaguru, bari mu mutwe. Yinjiye mu ishuri, dore ukuntu abana bamurebye bose bareba amaguru ye. Kaguru warananiye aje kwiga hano, kaguru warananiye, kaguru warananiye. Dore ukuntu bose bamureba. Ewana, uyu muntu ntabwo nakwicarana nawe. Abana bose bamwimye. Umva, hano hicaye inshuti yanjye, ntuyicare. Abana banze kwicarana nawe. Umva, ntabwo naguha umwanya, ni inkuru ari kutuganira. ਲੈ ਜੀ। Byari bitangaje. ਤੇ ਆਪਣਾ ਕੰਟਰੋਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਹੂੰ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਪਲ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਜਦ ਮੈਂ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ। Ntabwo nibuka igihe navukiye. ਲਈ ਦੀਵਾਲੀ। Nta nubwo nibuka umunsi mukuru wa Diwali igihe wabereye, ni nka Noheli yacu. ਯਾਦ ਨਹੀਂ। Cyangwa se ibiki, ibintu nk'ibyo. ਪਰ Iminsi y'ibigirwamana byabo, ariko ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਮਿੱਠੀ ਆਵਾਜ਼ ndibuka ਜਦ ਮੈਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ijwi uwo munsi numvishe ryiza. ਪਲ ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ ਵੀ ਹੈ। Iryo jwi ryari ryiza mu isi yose. यहाँ बैठ जाओ। Rata ngwino wiyicarire hano. Ngo iryo jwi ryiza araryibuka ryamuhamagaye. Hari akana k'agakobwa, buriya hari abana disi baba bifitiye umutima mwiza bitewe n'ukuntu barezwe. Yari afite isura nziza uwo mwana. Ntabwo nigeze mbona umukobwa mwiza ku isi nk'uwo, cyangwa se isura nziza. देख क्या रहे हो? बैठ। Urareba iki? Ngwino twicarane. Su reba abasa nabi bari banyimye umwanya, none akana keza kambwiye ko twicarana. Iyo ugiye kwicara bino bintu urabanza ukabizinga. Aza kwicara hano, abandi bari bamwimye umwanya. Ni inkuru ari kuganirira abagenzi muri bisi, ntawe umwitayeho. को क्या हुआ? None se wabaye iki ku maguru? कुछ भी नहीं। Ntacyo. तो बिल्कुल चल। Njyewe amaguru yanjye ameze neza. कहाँ रहते हो? Utuye hese? अपने घर विच। Ntuye mu rugo. Ibaza ikigoryi. तो क्या? Ariko uri ikigoryi? नहीं जी, मैं तो बिल्कुल। Oya, ameze neza, ntabwo ndi ikigoryi. ਨੂੰ ਹੱਸਦੇ ਹੋਏ ਦੇਖ ਕੇ ਮੈਨੂੰ Uwo mukobwa iyo yasekaga umutima wanjye warashyuhaga. तुम्हारा नाम क्या है? Witwa nde? सिर्फ लाल लाल सिंह चड्डा। Banyita Lal Singh Chaddha. My self Rupa. Njye banyita Rupa, Rupa D'Souza. उस दिन से हम दोस्त बन गए जी। Guhera ku kanya njye n'uwo mwana Rupa twabaye inshuti. Mama ategereje umwana we wagiye agiye kwiga, yaje yabonye na chérie. रहती थी। Rupa nawe yabaga muri, avuga aho yabaga ni hamwe. इतनी बातें मुझसे कोई नहीं करता था। Usibye mama wanjye nta wundi muntu wamvugishaga na Rupa. रूपा हमेशा साथ साथ Njye na Rupa ahantu hose twabaga turi kumwe. थे आलू के साथ गोभी। Kimwe na karoti n'amashaza, hi hi hi. Kiri gutera inkuru kuko uyu muhungu ntabwo yuzuye umutwe. Njye nawe twabaga turi kumwe, hi hi hi. पहली बार। Akaririmbo kavuga ati kuva nakubona. Icyo gihe batangiye kujya basangira ibiraha. बार फिर। Turiya tuboro babwita gorupati, ni gorupati Abahinde baratuzi, turaryoha, ni nk'ibiraha byina, n'ibiraha byina, ariko njye mbyumva sindabirya. Jyewe kareka, njye ndi nk'intare n'ikinyamaswa gusa. करके मीठी Batangiye kujya basangira, bakaganira. Umwana w'umukobwa yaza ku ishuri ibiryo babiriye. रातें बावला हुआ। Yeah. Umuhungu akamubwira ati: "Reka ngutemo." Akamutamo capati. Ninde? Capati ni nk'ibishyimbo mu Rwanda. Ibiryo bitariho capati ngo barabimena. Yeah. Umwana agataha mu rugo, ari kugenda aganirira abantu benshi bibereye muri bisi, bibereye mu rugendo rwabo, batamwitayeho. Natwe ntabwo tumwitayeho, tuzi n'impamvu ari kutubwira iby'ubuzima bwe. Umwana yazaga ku kibaho gusubiza ibintu bakamuseka. Wibuke we ubwonko bwe bukora gahoro. Bamubaza ibintu agasubiza izina Rupa, akandika izina Rupa, bivuze ngo izina Rupa niryo yari yarize kwandika gusa rya ka gakobwa. Umukobwa yasekuriya nawe akishima. Katorore kwereka Rupa yaje hakurino, akereka umusore indege wayibonye. Babaga mu cyaro. Indege ndayifashe, ndayifashe, wayibonye? ਕਮਾਲ ਦੀ ਜਾਦੂਗਰਨੀ ਥੀ ਜੀ। Rupa yari afite magie. Uzi ko Rupa yafataga indege ziri mu kirere akazishyira mu mufuka we? Kumbe Rupa hari akadege yari yatoye kagakinisha, agashyira mu mufuka, akamujijisha akayikuye mu kirere, ayibitse uwo mufuka. Uyu mwana ntabwo yari yuzuye kuko yari afite ikibazo we. Ngo Rupa yafataga indege mu kirere akazishyira mu mufuka. ਤੇ ਮੈਂ ਉਸ ਨੂੰ ਮੱਖੀ ਪਕੜਨਾ। Nanjye ariko namwigisha ukuntu bafata amasazi nubwo yasamaga indege. Mwambonye se? Muze mwicare hano. Ni ikigo bigagamo. Bazaga kwifotoza do ifoto, bamara kwifotoza bakaza agakatamo abandi bantu. Ndishaka njye na Rupa gusa wa babiri. Kuva bakiri abana yari yariboneye mu mbebe. मुझे पसंद। Yeah. Ni inkuru ariko tuganira. Yacaga ifoto we na chéri rwose, akayibika mu gitabo, akajya ayireba. हम ऐसे ही चुपचाप Rimwe na rimwe twaragendaga twicara munsi y'igiti yacecetse. Tugategereza inyenyeri. रुक रुक जाओ। Murihangana. कदी कदी हम Rimwe na rimwe चुपचाप पेड़ पे बैठे twicaraga nko mu giti, तारे ਦਾ इंतजार। Tugategereza inyenyeri ko ziza mu kirere. Utwana चले। tujye mu rugo. शाम हो गई। Buri kwira. रुक रुक जाओ ना please. Butegereje gatonya. Ni akana k'agakobwa, okay? Akana k'agakobwa ntikashaka gutaha, karabwiraga ngo butegereje. ਰੂਪਾ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਘਰ ਜਾਣਾ। Sinzi impamvu Rupa buri gihe namubwiraga ngo atahe, nkabona we ntabwo ashaka gutaha iwabo. Kariya kana k'agakobwa ntabwo kakunda gutaha iwabo. ਪਿੰਡ ਦਾ ਪਹਿਲਾ TV. Mama wanjye niwe muntu waguze televiziyo bwa mbere mu cyaro cy'iwacu. ਸਾਰਾ ਪਿੰਡ TV. Igiturage cyose cyarahururaga kikaza kureba televiziyo. Nanjye najyaga njya kuyivumba, nakubazaga kuyivumba mba nibagiwe. Yageraga gutya agasama udusazi, hakabamo na tumwe twaka yo. Rupa, मेरे साथ। Uzashyingiranwa nanjye? Uyu mwana afite imyaka nk'irindwi yaraporopoje. Icyo gihe Ubuhinde ngo bwatsinze irushanwa ry'isi muri kiriketi, igikombe cy'isi muri kiriketi. Abahinde kuri kiriketi bararoze. Yeah, ni mu giturage cy'iwabo katurori. Yeah. Baje kubyina. Yeah. ਮੇਰੀ ਸਭ ਤੋਂ ਚੰਗੀ ਦੋਸਤ ਸੀ, ਇੱਕ ਹੀ ਦੋਸਤ ਸੀ, रूप। Rebe. रूपा मेरी एक मासी थी, उनका नाम भी रूपा था। ਮੇਰੀ ਮਾਸੀ ਦਾ ਨਾਮ ਮਨਜੀਤ ਹੈ ਜੀ। Yeah. Do. ਮੇਰੀ ਸਭ ਤੋਂ ਚੰਗੀ Yari inshuti yanjye magara uriya mukobwa pe. ਕੀ ਦੋਸਤ ਸੀ। Nako ni nawe inshuti yonyine nagiraga. Rupa. Rupa. रूपा। Rupa. मेरी एक मासी थी। Uzi ko tante wanjye nawe yitwa Rupa we? ਮਾਸੀ ਦਾ ਨਾਮ ਮਨਜੀਤ ਹੈ ਜੀ। Njye ante wanjye yitwa Runipiti, yabaga muri Amurisitare, abantu baramwumva, twajyaga tumusura cyane. ਇੱਕ ਵਾਰ ਜਦ ਹਮ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ station Hari igihe twageze kuri sitasiyo ya Amurisitari, Ndabona abasirikare benshi bariyo sitasiyo ya gari ya moshi. Reka turebe umwana. Icyo gihe ageze kuri sitasiyo agiye gusura aunty we muri Amritsar, abona hari abasirikare benshi. Mu gicuku bari baje mu murwa mukuru gusura, bavuye mu cyaro baje gusura aunty we. Nibyo ari kutuganirira, bari kugenda atera sitora abantu. Bwarije umunsi, abantu bose bari bafite ubwoba. He! Masasa ari kuraswa haturika. Do. लाल, लाल, चल, चलो तो। Ngwino. Umwana bagiye kumuhisha. Ibiturika byari byinshi. Bari baje mu murwa mukuru icyo gihe gusura, basanga hari intambara, bari kurasana. Umwana baza kumuhisha mu nzu. उस रात बिजली चली। Iryo joro umuriro warabuze. पता नहीं किथे। Umwana ari kutuganirira. और फिर 4-5 दिन तक। Uwo muriro warabuze, umara iminsi 4 kugeza kuri 5 utaragaruka. कुछ दिना तक बड़े धमाके हुए। Hashize iminsi yakurikiyeho hari iturika, hari ibiturika byinshi. धरती कांप रही है। Wagira ngo isi iri gutitira, wagira ngo ni umutingito. Mummy बहुत रो Mama wanjye yari yararakaye muri iyo minsi. Ababyeyi urabizi, iyo intambara zaje ibintu byakomeye. Yari yaje gusura abantu i Kigali, intambara irabamamagira ubwoba. Umwana yamuzaniye amazi, yabonaga bamuha atamerewe neza. बाहर नहीं जाना। Ntuze gusohoka hanze, niko mama yabwiye umwana. Ibyabaye बाहर nyine. बाहर malaria फैले हुए है। Hanze hari icyorezo cya malariya, ntuze gusohoka. Uyu mwana baramubeshyaga kuko uyu mwana arifitiye n'ikibazo mu mutwe, ubwenge bwe bukora butinze. Amritsar विच। Kubera icyo gihe ntitwigeze dusohoka mu nzu na gato. पुत्र जी, तेरी मासी। Ese tante waracyatuye muri Amritsar? अगले महीने ही मासी दिल्ली shift हो गई जी। Oya, ibyo bintu bimaze kurangira ese yimukira muri Delhi. मैं पहली बार दिल्ली उन्हीं के घर गया था। Na bwa mbere njya muri Delhi niwe nari ngiye gusura bwa mbere. ਦਾ ਮੁੰਡਾ और उसਦੇ दोस्त ਮੈਨੂੰ Hajya nsohokana na babyara banjye n'inshuti zabo. फिल्मी गाने लगा के। Bakajya babyina indirimbo zo muri filime, abikunda muri Delhi tu. Nibyo ari kutubwira, aracyari kutubwira ubuzima yanyuzemo. Ni uru ni urwo rugabo ruri kugenda rutuganirira abantu rutasi muri bisi. We, murebe igicumbi ukuntu kiri kubyina. We, bamwitaga igicumbi, mbega inzanga tu. Shah Rukh Khan wamubonye ko nawe filime ayirimo, Shah Rukh Khan akarimo tu, ufite ukuntu mukubita make up agasa nk'akana. मेरी dancing बहुत पसंद आई। Umwe mu bantu bari bari aho yakunze ukuntu mbyina. रुकेंगे। Kuki urekeye kubyina? बहुत अच्छा कर रहे हो। Ubyina neza sha, nyereka ukuntu ubyina. Umwana ari kutuganira ati: "Ngewe icyo gihe nyiri umwana nasuye aunty wanjye, bigera naho noneho umwe mu bantu b'abashuti banjye bari bari aho yakunze ukuntu mbyina." Umwana atangira kumwereka. Shah Rukh Khan, wibuke tuno tuntu tuzwiho kwibyinisha kuri yarambuye ibiganza. Uyu mwana niwe yadushishuyeho, wabonye ukuntu babyina. Hey, kano kantu Shah Rukh Khan ahantu hose nikazwiho, yakibye uriya mwana. वो मुंडा। Uwo mushuti wanjye ngo yaje kugenda mu mukinnyi wa filime ukomeye w'icyamamare. Hano ni muri ya filime bita Main Hoon Na. Tuno tuntu twuzuye ahantu hose, kwibyinisha yambuye ibiganza kuva kera. Ati uwo mushuti wanjye rero काफी पिक्चरें देखी। naje no kureba filime ze nyinshi, yaragiye aba icyamamare, za Kuch Kuch Hota Hai, za Kal Ho Naa Ho, za Main Hoon Na, DDLJ. Shahrukh Khan. Urashaka kuvuga se ko Shah Rukh Khan yakwibye imbyino, ariwe mushuti wawe mwakuranye? Noneho abantu bose batangira guhindukira muri bisi. आहो जी। He, yitwa Shah Rukh Khan uwo mushuti wanjye. जी। Ni umwana mwiza. Delhi ही है। Nawe buriya aturuka muri Delhi. Bano baramuseka. Mwabaye muri Delhi? Oya, ntabwo twabaye muri Delhi. सारा दिल्ली देखा है। Njye Delhi yose ndayizi. मेरी मासी हमें दिल्ली दिखा। Aunty wanjye yari umu tour guide, niwe wagiye utuzengurutsa niyo Delhi. Ari kubivuga rwose yiturije, avuga ati abo ba Shah Rukh Khan twarabanye, abantu bagaseka. Nanjye ubu sindamenya iki ni igitubuzi kiri kubeshya nibyo. Kubwira abahinde ngo uziranye na Shah Rukh Khan ntabwo bishoboka, niwe muntu ufite abafana benshi ku isi. Museke, museke muri kamera tumve. एक दिन घूमते घूमते मैंने Uwo munsi nanone mu mujyi yarongeye abiturika turi muri New Delhi. Indira Gandhi, Indira Gandhi, the world's largest democracy, died. Uwari uyoboye demokarasi ihambaye ku isi yapfuye. Guards Yarashwe n'abarinzi be. Yari umuyobozi wayoboraga Ubuhinde, yaje kuraswa n'abarinzi be. in June. None abantu bari kwihorera bakataka insengero zose. ਉਸੇ ਦਿਨ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਹਮ ਗਾਂਵ ਵਾਪਸ ਜਾਣ Icyo gihe twahise uwo mugoroba dusubira mu, twagomba gufata gari ya moshi tugasubira mu rugo. हमने देखा कि कुछ लोग साढ़े Ariko abantu baje birukanka basatira rickshaw twari turimo. Ni buriya bumoto bw'amapine atatu buno bagenda mu bwa rickshaw. Gasani bakatanu winde mu madini menshi. Indira Gandhi amaze gupfa, batangiye guhiga abantu basengera mu idini ryabo. Bano bantu baba bambaye bino bitambaro byo mu mutwe ba sultani batangiye kubiga, kandi uyu mwana niwe niryo asengeramo. Barabatwika, barabica. ਤੁਸੀਂ ਬੱਚੇ ਲੈ ਕੇ ਭੱਜੋ। Fata umwana mwirukanke mada, fata umwana. Hari Abahinde basengera mu bidini, ujya ubona bambara ibitambaro umutwe batajya babikuramo, kubikuramo ni haramu, b'abagabo. Uyu mwana nawe niryo dini yasengeragamo. ਮਿਲੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਥੇ। Uwo mugabo baramutwaye, ntabwo twongeye guhura nawe. Umwana we ntabwo azi ibyabaye. Mama yapfutse umwana mu maso. Nshuki barabishe, mumwice. ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਭਾਗੀ। Mama twarirukankanye turagenda. Urebe ibyabaye icyo gihe ni kera. Indira Gandhi apfa mu Buhinde, yari umuyobozi mwiza cyane uri kuzana demokarasi mu Buhinde. Yo baracika urwana ruri kutuganira twe twabonye atuzuye no mu mutwe. Abantu noneho bimereye kuriya nta mbaraga baba bafite zo gutekereza ibinyoma byo kubeshya, akenshi usanga bivugira ukuri. Niyo mpamvu umuntu akenshi uvuga ukuri kwinshi bamwita n'ikigoryi, kubera nsobanura n'ubwenge n'ukuri kwinshi. Nta ntuzabura nk'umuntu wumva binyita sha. Noneho mama yaje guhisha umwana hano, bari bari gucika, bari bari gutwika abantu bose basengera muri iri dini. Icyo gihe mu Buhinde habaga intambara z'amadini cyane. Abahindu ugasanga ku Bayisilamu batwitse. Uzi ko ari nabwo igihugu cyatandukanye, Pakistan Abayisilamu bakajya ukwabo, Abahinde bakaguma mu Buhinde ruguru, ari idini ribatandukanije gusa, igihugu kikicikamo ibice bibiri. Mama icyo yakoze, umwana, mwana wa iby'idini ngiye kubigukuraho. Imisatsi barayihambura. Abo bantu basengera muri iriya dini ni kuri iyi misatsi ibiziritse. Mama yaravuze ati umwana wanjye kugira ngo bamwice, Mana umbabarire, ariko umwana mukuye mu idini. Mama icyo yakoze, imisatsi y'umwana yarayogoshe. Muri make wabona uyu mwana ntabwo yamenye ko asengera muri iryo dini. Mbega baramubona nk'umwadeperi, ntabwo bari bumwice. ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਲੰਮੇ Mama wanjye imisatsi yarayikase. Menya abo bantu batarakundaga imisatsi miremire n'uyu mwana. ਤੇ mummy Menya ariyo mpamvu mama yayikase. Uyu mwana n'ubu ntabwo azi impamvu ibyo byabaye. We ari kuganira inkuru tu. Imisatsi bahise bayogosha, utazanazira idini utari kupfira Imana yarohereje umwana wayo ngo adupfire. लगता है कि उस दिन जो Mama yarambwiye ngo iryo turika twumvishe uwo munsi, गोलियां थी, ngo byari amasasu. उन गोलियों से हमारी प्रधानमंत्री मारी गई जी। Premier minisitiri wacu yarishwe n'amasasu. Mu Buhinde bagira prime minister. It would be difficult to hold the nation together. Icyo gihe Indira Gandhi yarapfuye. Ari amashusho bakwerekana aya nyayo. Uncle ji. Wa mwana we, iyo minsi yarimo ibisha. Icyo gihe nanjye nari ndi muri New Delhi, urayinyibukije. अरे समझो कि मैं Icyo gihe prime minister apfa habaye intambara ikomeye. None n'uyu munsi ndi hano. मेरी मम्मी कहती थी Mama wanjye yajyaga ambwira दुनिया में चमत्कार ko होने ubuzima bwuzuye ibitangaza, लोग उस पर विश्वास नहीं ariko abantu benshi ntabwo bizerera mu bitangaza, ariko njyewe nababwiza ukuri ko igitangaza cyagiye kimbaho. Adusubiza inyuma nanone. Wakigwaryiwe wanzanga icyo abana baramuhohoteraga, bakamunyuzura, bakamutera amabuye kubera yari igicumba. We mupime ku gahanga we, bakamutera amabuye. Kuki mumubabaza? Ni ka gakobwa ka Rupa. Irukanka rarisinga, irukanka tumufate. We yaramubwiye ngo irukanka Rupa, urakeka wakwirukanka wakimuga we? Umwana ari kutubwira ngo umunsi umwe igitangaza cyamubayeho. Rarisinga irukanka, akana karirukanka biranga. Wibuke amaguru ye ko ntabwo afite ikibazo, ikibazo kiri mu mutwe. Yateraga intambwe bikanga. Baramukurikira, baramuhohoteraga kiri umwana, baramukurikira. Bebe umwana yateye intambwe. He! Rupa akamubwira ati irukanka Lal, irukanka. Yakurikiwe. He! Kana akabona bakariho gatangira kwirukanka ibitashobokaga. We mwana atangira kwiruka. Uwo munsi yarirutse n'ibyuma biracika. Uyu mwana ikibazo cyari kiri mu mutwe, ntabwo cyari kiri mu maguru. Yeah. Uwo mwana uwo munsi yarirutse. Yarirutse uwo mwana uwo munsi, yarirutse, yarirutse koko. Hey! Yarishimye, ni Karupa barakuranye, umwana yarirutse. ਉਹ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਕੀਨ ਨਹੀਂ ਆਏਗਾ। Ndabizi ntabwo mwanyizera, ariko njye nirukanka kurusha umuyaga, njye ndirukanka pe, baranzi no mu Bubirigi. Umusore reka ariko tubeshya ngo njye ntabwo njya mbeshya, nirukanka kurusha umuyaga, kirabeshya. Umwana yarabasize, babura nabo bahera bamukurikira, kiracyanara. ਉਸ ਦਿਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਮੈਨੂੰ Kubera uwo munsi natangiye kujya niruka ahantu hose ngeze, nkirukanka, nkirukanka. Umwana ngo guhera uwo munsi, nk'umuntu wari ubiharaye, menya yarabibonye abiharaye, yatangiye kwirukana, b'abaganga be barumirwa. Umwana yirukanse, urabizi umwana iyo bamushimye kwiruka ariruka akarenga n'iwabo. Uwo mwana ngo guhera uwo munsi yavumbura akantu kitwa kwiruka, yabaye nk'umusazi, akajya abyuka yiruka, bukarinda bumwiriraho. Kwiruka yumvisha ari ibintu biryoshye. School ਨਹੀਂ ਆਈ। Umunsi umwe Rupa yanze kuza ku ishuri. Njya kureba iwabo ndebe ikibazo yaba afite, nsanga Rupa dore ahantu yabaga yicaye hanze, ho bari kurwana mu nzu. Mama ye, mama Rupa, 10 nawe mfite nta mafaranga. Papa ari kubwira mama ngo uramo amafaranga. Ababyeyi ba Rupa babaga barwana. तुम्हारे पास 10 Ntabwo mvishe ibyo nakubwiye. पापा को चाहिए थे। Papa arashaka ngo amafaranga, ndashaka amarupa 10. Papa yabaga ari gukubita umugore ngo amuhe amafaranga ajye kuyanywera. हे भगवान, मुझे अमीर बना Mana, ndakwinginze, अमीर बना uzamgira umukire. बना दो हे भगवान। Umwana yakomeje gusenga ngo uzangire umukire, umuhungu nawe akamufasha gusenga, avuga ati: "Mana, ndakwinginze, uyu mukobwa Rupa uzamugira umukire." Bari aha bari kurwanira mu nzu, intambara yarerekeye. Kumva umugabo yiciye umugore tu, nuko polisi yamusohoye. Umugabo yari umusinzi. Ibaza umwana gukura abona papa akubita umugore, kagera n'aho amwica ngo namuhe amarupa 10. Amarupa 10 ushobora gusanga ari nka kibiri cy'inaha, nako ni nk'impumbi, ngajye kwitamo icyuma. Mama yarapfuye uwo munsi, mama wa Rupa. Umwana asigaraho, ku buryo umwana yageraga asenga tuzangira umukire. अमीर नहीं बढ़ाया। Uwo munsi Imana ntabwo yagize Rupa umukire. एक चमत्कार और हो गया। Ariko hari ikindi gitangaza cyabaye. रूपा दी mummy ने भाग के शादी की थी एक क्रिश्चियन बंदे नाल। इसलिए रूपा दी नानी उसके साथ बात नहीं करती थी। Murihangana. भाग के शादी की थी एक क्रिश्चियन बंदे दे नाल। इसलिए रूपा दी नानी Rupa ababyeyi bose baje kumuta, ubwo ngubwo byararangiye, papa yagiye gufungwa. रूपा दी mummy दे मरण तो बाद Nyuma y'urupfu rwa mama we, ਨੂੰ ਲੈ ਗਈ ਉਸ ਦੀ ਨਾਨੀ ਦੇ ਪਾਸ। Bafashe Rupa bamujyana kwa nyirakuru. Rupa ngo uyu munsi hari igitangaza cyabaye. Umwana ari mu rugo, Rupa ngo abapolisi yaramufasha imushyire nyirakuru, aba ariwe ujya kumurera umwana ari iwabo. ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ। Uzi nyogokuru wa Rupa bamuzaniye ngo amurere? ਸਾਡੇ ਘਰ ਵਿੱਚ Yari umukozi w'iwacu mu rugo w'umukecuru wadukoreraga imirimo. Umwana yarishimye, n'igitangaza. ਚਮਤਕਾਰ। Urumva akana biganaga yakundaga, mama wako yarapfuye n'ababyeyi bose, urumva byari birangiye, papa agiye gufungwa, akana bagashyiriye nyirakuru. Nk'uko nawe waba uri iwanyu ukunda umukobwa, ugasanga umukozi ubakorera mu rugo w'umukecuru, ako kana kabereye nyirakuru. रूपा Ubwo nyine ni ukuza. हमारे साथ रहने लगी। Rupa yatangiye kuba iwacu. बड़ा खुश था जी। Narishimye cyane uwo munsi. रूपा बड़ी Ariko Rupa we yagomeje kubabara. और ਰਾਤ ਨੂੰ ਕਦੀ ਕਦੀ Rimwe na rimwe Rupa yarotaga indoto mba akabyuka. Ni Rupa yabaga mu nzu y'abakozi nyine. मेरे साथ आके Yagira rwose ubwoba, akaza akaryama iruhande rwanjye na mama. Voka y'imbwa yamanutse ihiye kuva kera. Ubundi uyu muhungu niwe muntu w'umunyamahirwe wabayeho. Urebe aracyari kutubwira. ਬੜੇ ਹੋਏ ਨਾ ਜੀ ਤਾਂ mummy ਨੇ ਮੈਨੂੰ Tumaze gukura, mama yafashe njye na Rupa atwohereza kwiga muri kaminuza muri Delhi, baramaze gukura. ਰਾਸਤੇ ਵਿੱਚ Mr Advani, turi kumwe nawe. ਜਾ ਰਹਾ ਥਾ ਜੀ। Twageze ku ishuri mujyi dusanga hari akavuyo kenshi, Ambiri ugende. abantu bateranye, tujya kureba ni ibiki biri kuba. Abantu baba bari kwiyamamaza. Umusore yari amaze gukura, dore n'umukobwa Rupa yarakuze, Karina Kapuru. Kishan Advani. Oh. Uriya ndari Krishna Advani. रूपा हमेशा साथ साथ रहंदे सी। Tugeze no muri Delhi rero twiga kaminuza, njye nawe twarahoranaga ahantu hose. Dore ngo ni Umudage. अरे, क्या कर रहे हो यार? लेकिन हमारे गांव के कुछ मुंडे भी Ariko abantu banyuzuraga mu giturage nabasanze ku kigo bakomeza banyuzura, babandi banyuzuraga nkiri umwana. Irukanka, irukanka! Uwo munsi nkigera muri kaminuza ku munsi wa mbere muri campus, umwana yatangiye kwirukanka, bya bigoryi byamunyuzuraga biramukurikira. Irukanka rari yitwaga Rari. Umwana arirukanka, aracyari kutubwira ibyamubayeho. Ni Umudage, dore nta n'aba yambariye, dore yansanga we. Baramukurikira bebe, umwana baramukurikiye, mukurikiza imodoka ariko kumugeraho biri kugorana. Bamukurikishije imodoka ariko kumugeraho biri kugorana. Umusore arirukanka akatanu, yinjira mu kigo mo indani. Ibi ni ibyabaye. Yinjira mu kigo abanyeshuri bakorera imyitozo, arakomeza arirukanka, bano barasifura. Kumbe hano hari umutoza uri gutoza abanyeshuri bazavamo abirukanka mu kigo. Barirukanka, abari kwirukanka mu kigo ngo bazatoremo abarenze mu kigo. Umwana bari guhunga yaraje arabadepansa, araza arabadepansa. Uriya mwana kari kwirukanka nka roketi we, uriya ni uwe? Uriya yitwa Rari Singa, ntabwo yuzuye mu mutwe, arabadepansa. पागल होना हो पर Yaba ari utuzuye mu mutwe, yaba ari ikigoryi, mu munzani uriya mwana ndamusha. Yarirukansa mu wa mbere, arakomeza aranirukanka. Uwo munsi umwana bahise bamutoranya, bamushyira mu irushanwa azajya ahagararira ikigo. Bitunguranye, abandi baba babyina bakora utuntu tw'utumarenyeri, yihagarari bikamucanga. Ibi ni ibikira, we ntabwo abazi ibyo barimo. Abandi bunamye se we beburetse we, ibintu baba barimo ntabyo azi. Lari Singh, Lari Singh afite umufana ewana, abafana banjye nta nubwo abazi impamvu ari kumuhamagara. Barasifura, abandi bakirukanka. Irukanka! Umukobwa yamubwiye kwiruka nibwo yumva apfa kwiruka, apfa kwiruka. Akagabo kariruka do, karabadepatsa, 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 wagiraga abandi baraparitse. Do umwana mu kigo yatangiye kubandikira, akaba uwa mbere, agakomeza akiruka, aragenda akaba uwa mbere, agakomeza akiruka, we kadahagarara. Rari we arakomeza akiruka, gahunda ni ukwiruka. बड़ा मजा आ रहा सी। थोड़ा सा भागने के बाद वो लोग मैनू सीढ़ी पे चढ़ा Je nirukankaga gahoro ntabishyizemo n'imbaraga, bakampagarika ahantu nkabona bari kumpa indabyo bampemba, sinzi impamvu. N'ubu ntabwo aramenya ibi akazi yakoze. Amarushanwa noneho y'ikigo yo mu kigo yararangiye, bajya guhura n'izindi kaminuza. Umva, nibarasa uhite wirukanka, ntuhagarare. Ari Singi none amakaminuza yarahuye, abandi baba bakora utuntu tw'utumarenyeri, we yihagarariye, abandi biruka. Irukanka wa mugenga we! Akirukanka, yari yatangiye kwirukanka do do. We aravuga ati: "Ngiye ko nabonaga niruka gahoro, ariko abantu." Umwana akabasiga, ari kutubwira ibyamubayeho. Do we gahunda ni ukuba uwa mbere. Bari barageze noneho aho bashyiraho itimu igomba kumufata ngo imuhagarike, nayo akayidepansa. Ngahagarara wapi, watsinze, hagarara wapi. College विच मैंने NCC join किया। Noneho nagiye muri kadete zo ku kigo. Wa mukobwa bari barvanye mu cyaro. Parade विच हिस्सा लेता था। Najyaga muri parade nyine, hari bya bintu by'abajiya n'abasikawuti. Competition में हिस्सा लेती थी। Rupa we yaje kujya mu marushanwa yo kugenda, ngo yagiye, ngo njye nagiye mu marushanwa yo kwiruka, umukobwa agiye mu marushanwa yo kugenda. Ubwo ni ubumodo, ni uko umodari hari agahungu. Ariko Rupa urumva yakuranye n'uyu musore, yaje kubona akandi gahungu batangiye guteretana muri kaminuza, yakababara. के दिन Mu kanya विच अचानक ही kaminuza yaje gufunga ngo tujye mu biruhuko. Aracyababwira, aravuga, hari igihe ugera muri bisi ugasangamo umuntu uvuga. Abanyeshuri barafunze, oya vayo, bari bagiye mu biruhuko. तो फिर मक्खन मलाई याद है ना, कल क्या कहा था? Uribuka ibyo twaganirije hahise? Umukobwa yari yarabonye chéri, twavuganye iki? Iki kikaza kubavangira. Hello ji. Bite hihihi, muraho hihihi. Ntabwo yuzuye, afitemo akabazo. Mungu uri kwiteretera bikanteza idage. मेरे लिए गोलगप्पे लाओगे please? Wagiye kungurira ibiraha? हो जी। Ubwo bari kumwirukana nyine, bari kumwirukana nk'umwana ngo basigare bateretana. कहाँ थे? Harya twari tugeze he mu mbebe? Uyu akaza akagura ibiraha. Priya ji. Urakoze. रूपा नू गोलगप्पे बहुत Rupa yakundaga gorigapa, ni ibiraha. मैनू रूपा Nanjye noneho ngakunda Rupa ukunda ibyo biraha. आज नहीं। Uyageze hano abona babirimo neza. Sha wabaye uretse uyu munsi? Wapi, yasanze umuhungu ameze nk'uri guhohotera umukobwa, amusaba ibintu. Umukobwa amubwira ati: "Sha wabaye uretse uyu munsi." Wakigoryiwe urushyi! Ha! Urabe uyu musazi ni uwahe? पागल नहीं है, दोस्त। Uyu ntabwo ari inshuti, ntabwo ari umusazi, ni inshuti yanjye. Sorry. Ahubwo ni uko ubwonko bwe bugenda gahoro. Urabizi, gumana n'uwo musazi wawe, ngende yigendeye. Nyagasani, umukobwa baramukatiye. Hari waretse ni bogari mu kigo riramukatiye. Umukobwa baramukatiye kubera uyu. क्या किया तुमने? Urabona ibyo ukoze? Umukubitiye iki? तेनू परेशान Yari ari kukubangamira. परेशान नहीं। Ntabwo yari ari kumbangamira, ni bimwe tuba twigirishwa. Uzi ukuntu uriya ari umwana wo mu bakire? Uzi amafaranga afite? कितने? Uburyo ngo ari umukire. Umukobwa kumbi yatangiye kumenya ko hari ibintu byo kwizirika ku bantu bafite amafaranga kera. Fata ibirahano akuzaniye. Umukobwa bamutesheje umusore ufite amafaranga. Umukobwa uba umuhemukiye. Kira ibiraha, nta kundi nyine, barakuranye nyine, nta kundi yabigenza. पानी अलग से ले आते ना। Kuki se batashyizemo amazi arimo urusenda? Uravuga ukuri. Rebe baje gushyiramo urusenda, birira ibiraha byabo. N'ubundi byabaye, bose bari baravanye mu cyaro. Aka gakobwa karerewe iwabo. Do, ukuntu kiba kimureba. Uyu mugabo afite imyaka 50 na, ariko baramudekora ukabona ni akana gato gafite nka 10 na. Ubundi abayinde kuri make-up ya filime, isi yose irabazi. मुझे बम्बई जाना है। Lari, ndashaka kujya muri Mumbai. Model बनना है। Nkaba umumodo. फिर actress. Nkajya nkina noneho na filime. मशहूर बनूंगी और बहुत। Nzaba icyamamare, mbe n'umukire. Umukobwa nizo ndoto yari afite, umusore akamushyigikira. Iwana nibyo, wowe uzakora iki se? Mummy ने किਹਾ है फौज विच। Mama yarambwiye ngo nzajye mu gisirikare. ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮਾਰ Ariko ntabwo nkunda kwica abantu. Umva ikigori cye, njye ntabwo nkunda kwica abantu. Mama yarambwiye ngo njye mu gisirikare. Sekuruza na sekuruza wa sekuruza bose bari abasirikare, bose bapfiriye ku rugamba. Nacyo mama bakibwira ati uzajye mu gisirikare. Sha. Bombay चले गए? None se Rupa yaje kujya muri Mumbai? Inkuru yaryoshye. जवाब भी नहीं दिया। Sorry, मेरा station आ गया। Urabizi, ngenda aviramo hano sha, ngenda agiye nyine, ubwo nta kundi. Inkuru yari yaryoshye, inkuru yaryoshye, ikigoryi cyagiye. College में थी तब, मुझे याद है वो दिन, कितनी छुट्टियां मिलती थी ना उन दिनों। हाँ जी। Icyo gihe twarasibaga cyane. Uzi ko nanjye nigaga muri iyo kaminuza? तो देश विच मलेरिया फैल जाता था। Icyo gihe none igihe cyageze batwima, banga ko tuzongera gusohoka ikigo. Menya hari harongeye harateye malariya, iyo habaga imyigaragambyo no kurasana mu mujyi. में स्थित बाबरी मस्जिद का तोड़ना माना जा Babri Masjid muri Ayodhya habaye imyigaragambyo. लोगों के जख्म। Ni benshi bakomerekeye. Ibi bintu byose ni ibyagiye biba. Curfew लागू करने की Leta yashyizeho curfew ko nta muntu wemerewe kongera gusohoka mu nzu. भर में महसूस हो रहा है। Muri Mumbai, kuva muri Mumbai n'igihugu cyose, ahantu hose hari imyigaragambyo. Abanyeshuri babujije kongera gusohoka ikigo, kujya mu rugo. Lal. Rare. पुत्र अपने कमरे विच। Genda ugume mu cyumba cyawe, mwana wanjye, umare icyumweru, iyo curfew leta yashyizeho, utareva mu cyumba cyawe cya kaminuza. Area फैले हुए। Kubera iki se? Malariya yagarutse. Iyo habaga imyigaragambyo no kurasana mu yabeshyaga uyu mwana kuva ari umwana ngo ni malariya. Umwana yaraje arikingirana mu cyumba cya kaminuza. Coach w'ikigo aza kumureba. लाल, आज practice पे क्यों ना आया? Lari, uyu munsi ko utaje mu myitozo? बाहर नहीं आ सकता। Ntago nasohoka. Malariya failure. Malariya yakwiye igihugu cyose. Ikigoryi, malariya. Mama yabaga yabwiye ngo hari malariya kuko umwana niyo yuzuye neza mu mutwe. आज malariya. Bombay शहर को सिलसिलेवार धमाके। Uyu mugoroba abantu habaye iturika muri Mumbai. 1:30 पर बॉम्बे stock exchange में हुआ और आखिरी धमाका hotel airport Centaur में हुआ। Barongeye batanga ikindi cyumweru cya curfew, ibintu byose bisa nk'ibifunze. Nari Singh, ngwino witabe telefone, mwana wanjye. Mama yabaga afite ubwoba ko umwana ashobora gusohoka bakamurasa. रहना। Ugiye kongera umara icyumweru udasohoka mu nzu. देश विच फिर। Nanone ni malariya se? Yego, ni malariya yongeye yagarutse. Subira mu cyumba wikingirane. Umwana yumviraga mu ijambo ryose mu umwana agahita agenda akikingirana. Ubwo nta myitozo yakora, nta rushanwa yajyamo. अरे दरवाजा खोल यार। Rari, uyu munsi dufite irushanwa wa muginga we. Bani Ntabwo ndi busohoke. Yabaga ari gufuma. Uyu mwana yari azi gufuma kubera kubana na mama we cyane. National championship है, दरवाजा खोल। Wa muginga, ni irushanwa ry'igihugu, sohoka. ने बोला बाहर नहीं जाना। Mama yambwiye ngo sinsohoke mu cyumba. बोला था ना सर, खोता है। Sinakubwiye ngo ni ikigoryi? Ntabwo yasohoka, baramuseka. College पास करना इतना आसान होता है? No, ntabwo nari nzi ko byoroshye umuntu kubona impamyabumenyi ya kaminuza. Nayibonye binyuze mu kwiruka. Rari Singi rwose byagezeho ni kaminuza kubera nk'umuhashyi w'ikigo n'amanota yarayahabwaga. Umwana kaminuza ugira ngo yaje kwambara ikanzu se y'umukara. Ibaze ko na Kadafi ikanzu yayambaye, kugira ngo umenye ko bino bintu biba byoroshye koko. Rebe. Mummy कहती थी कि हम Mama yarambwiye ngo buri mugabo wese wo muri famille yacu, Ha. uko byamera kose, agomba kujya mu gisirikare. भी फौज विच भर्ती हो। Rero byanakuze mbizi ko nzajya mu gisirikare uko byamera kose. Myself Lal. Banyita Singh Chanda. Lal Singh Chanda. Umwana arangije kaminuza yahise ajya mu gisirikare. Niyo yari gahunda y'umuryango wabo, buri mugabo wese yagombaga kujya mu gisirikare. Umwana yaje mujya mu gisirikare. Yariyandikishije aza muri bisi igiye igako, ni igako, ni igishari kimwe muri ibyo na za Gabiro, aho hose kubera ngiye kuhanyura nyubero. पर आ गया। Ubu munsi njya mu gisirikare mfite ubwoba. ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਹੀ Bwa mbere nyagera, ku munsi wa mbere batangiye kuntonganya, umunsi wa mbere w'ikosi. थे कोई। Nta n'inshuti nari mfite mu gisirikare. यहाँ बैठ जाओ। Ngwino wiyicarire hano. Ageze muri bisi arampamagaye ati: "Ngwino twicarane, icara hano wana." Buriya mu bantu bose niyo baba ari babi ntihaburamo abantu nyine bavuga ati: "Ubundi se bitwaye iki? Kuki abantu bahindutse?" Aje kwicarana n'uyu. चड्डी पहनती हो? We, ujya wambara ikariso? Kuki? आओ जी। Yego, nambara ikariso. We, bwoko? Front. Za zindi za mpande eshatu se? ਵੀਰੇ। Simbizi neza. ਦਿੰਦੀ ਹੈ। Njye nambara amakariso mama nguriye, umve. बनियान आदमी के लिए सबसे जरूरी चीज है। Ikariso cyangwa imyenda y'imbere ni ikintu cy'ingenzi ku mugabo. खुद बनाता हूँ। Kuva ndi umwana imyenda y'imbere ni njye uyikorera. चड्डी बनियान में। Sokuru wanjye yari intyoza mu gukora imyenda y'imbere, ubwo harimo amasengeri n'amakariso. From body parlour. Njye banyita Bararaju. बाला कहते हैं। Abantu benshi banyita Bara. Myself Lal Singh. Njye banyita Lal Singh Chanda. Pathankot से। Nturuka muri Karori Patakonti. ਲਾਲੀ ਕਹਿੰਦੇ। Ariko abantu benshi banyita Rari. Yamenyanye n'umusore, umve, ni umusore ngo uzi kwidodera imyenda y'imbere, ikariso n'imyenda, udusengeri. ਚੱਡੀ ਬਣਾਉਣ ਦੀ family. Uwo musore twahuye, Bara, famille ye bakoraga utwenda tw'imbere. ਦੇ ਨਾਨਾ freedom fighters ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਚੱਡੀ। Ndetse sekuru niwe ajya kudoda utwenda tw'imbere, atudodeye abantu barwaniye kwishyura ukizana, ubwo harimo ba Gandhi n'abandi bantu. ਨਾਨਾ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਚੱਡੀ ਬਣਾਉਣ। Uwari gusogokuruza wa sogokuruza we yajyaga adodera utwenda tw'imbere abongereza barashe kudukoroniza. ਉਸਦੇ ਪਰਪਰ ਨਾਨਾ। Wari waramubanjirije, sogokuruza wa sogokuruza cyane, Nawabu. niwe wadoderaga abami n'abanawabu imyenda y'imbere ewana. Uramubona ariko Bara uyu nawe rero iyo myenda yakuze azi kuyidoda, dore nguyu yari azi ibintu byose bijyanye n'imyenda y'imbere. बारे में सब कुछ। Ibintu byose bijyanye n'imyenda y'imbere ndabizi. बाद में वापस जा। Nindangiza igisirikare business. nzatangiza business cyangwa se uruganda rukora imyenda y'imbere, twenda tw'imbere. Ati nicyo kintu nzi neza kuko famille yanjye nicyo yakoze. Babazanye hano gukora ikosi igabiro, babazanye gukorera ikosi. Aracyari rwanda abantu. Lal Singh Chanda, yes sir. तुम्हारी duty क्या है? Nk'umusirikare inshingano zawe ni izi: gukurikiza amategeko. बहन के टके। Ufite ubwenge rata wowe. Genius. Uri umunyabwenge. तुम genius हो। Wari ubizi ko ufite ubwenge bwinshi? Oya nyakubahwa, nibwo nyibimenye ko ufite ubwenge bwinshi, ufite ubwenge bwinshi. सुना तुम लोगों ने? Murabyumvishije? इसे कहते हैं genius. Uriya musore afite ubwenge bwinshi. मेरे हुक्म का पालन। Mwese mujye mukurikiza amategeko yanjye. ਚੀਜ਼ ਜਿੰਨੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਲੱਗਦੀ ਸੀ। Ishuri nari nzi ko rikomeye, military ਵਿੱਚ ਸਭ ariko igisirikare shaho kiba cyoroshye. Umva ikigoryi. ਚੀਜ਼ਾਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣੀ थी। Mu gisirikare byansabaga kwibuka utuntu duke: gusasa uburiri bwanjye mbyutse, guhagarara nkema, ਜਵਾਬ ਵਿੱਚ ਕਹਿਣਾ। Ikibazo bambajije nkasubiza ijambo rivuga ngo "Yes sir", nta bindi, nta bwenge bwinshi burimo usibye gusubiza ngo "Yes sir". Kwa kaminuza burya yari ikomeye, ngo igisirikare nicyo cyari cyoroshye. Ndi umusore. यहाँ से Isengeri ntabwo idoze neza. Uyu wibuke mugenzi we Bara, ibintu by'amasengero, urabona isengero ukuntu iba ikwiye kuba idoze. We yakuze famille idoda imyenda y'imbere. नहीं है। Wabonye? Three. N'utu twenda tw'imbere, boxer zawe nazo ntabwo zidoze neza. मेरी Reba nk'iyi boxer yanjye, urayibona wanawumi sikari byo? Iyi ni sogokuru wanjye wayindodeye. हमारा गांव में एक भी ऐसा मन नहीं है। Nta muntu wo mu giturage cy'iwacu नहीं हुई। utambara amakariso n'imyenda y'imbere yakozwe na sogokuru wanjye. हथियार ready उस्ताद। Imbunda yanjye namaze kuyitunganya. Umusore ibintu byose yabikoraga vuba vuba. Hot तुमने Nyagasani, wa mwana uri umuhanga cyane. जल्दी assemble कैसे कर दी? Gute imbunda uyikoze mu gihe gito? करना। Si wavuze ngo tuyikore vuba se? तुम तो genius. Ufite ubwenge sha, ufite ubwenge. Umwana ageze mu gisirikare nibwo yatangiye kujya abwirwa ko afite ubwenge bwinshi, apana bukeya. Iyo uri genius nyine biba bitandukanye no kuba uri intelligent, uba ufite ubwenge bwinshi. कह रहा था कि आजकल market में अलग अलग नया material मिलता है चड्डी बनियन के। Ariko nanone ibintu bapfa gukoramo imyenda y'imbere ntabwo bikunze kuboneka iwacu. पसीना से गीले ना हो। Ngenda ashaka kuzakora imyenda y'imbere ku buryo umuntu azajya aba ari mu bushyuhe, imyenda igatuma yumva akonje ameze neza. ये मर्दों ने देखा। Ntawe wari wahura n'umugabo utambara akenda k'imbere? Wapi, abagabo bose baba bambara amabokisa, udusengeri. Uzi ko n'abantu basabiriza ku muhanda bambara utwenda tw'imbere? सारी पहनता है। Bivuze ngo kwambara imyenda y'imbere ni ingenzi. बनियन के बिना लाइफ में आराम ही नहीं। Ikigoryi cyahoraga kimuganiriza ku myenda y'imbere. वैसी life. Buriya ubuzima imyenda y'imbere niyo y'ingenzi kurusha ibindi byose. के लिए एक चड्डी बनियन और गर्मी के लिए Ndashaka kuzakora imyenda y'imbere abantu bazajya bambara mu mpeshyi, iyo bazajya bambara mu itumba, iyo bambara muri siporo, noneho ngakora n'ayandi y'ingenzi bazajya bambara bagiye muri honeymoon. Umuginga bara yahoraga amubwira imyenda y'imbere. Urashaka kwiga ukuntu bakora imyenda y'imbere? Yego cyane. Uyu we nta kibazo aba afite, ibintu byose wamubwira uzanyigisha. पाला ने चड्डी बनियान बना Bara guhera uwo munsi yanyigisha ukuntu bakora imyenda y'imbere. ली बनियान मैंने। Ku munsi wa mbere nikoreye akenda nanjye k'imbere. Yamwigishije ukuntu badoda. Afande nawe bamudodera agasengeri ni utwenda tw'imbere. ਅੱਜ ਦੇ ਵਾਸਤੇ। Akandi kenda k'imbere kandi nakoze nagakoreye afande wacu. फिर सबने मांगना शुरू कर दिया। Imyenda y'imbere twakoraga yaragiye iramamara cyane twidoderaga. Yan bara. Buri musirikare wese dutangira kumudodera imyenda azajyana mu kiruhuko y'imbere. Umusore yaragiye yiga kudoda, ni ukugura imashini abasirikare muri kumwe ukajya ubafasha. Rebe. The first runner-up is Igisonga cya mbere muri ni Miss Colombia, Sushmita Seni, Miss India. Sushmita Seni akina filime, mwiye gukina filime nyinshi, ni umukinnyi wa filime wa hatari, yigeze kuba Miss w'isi mu 1994. Buriya abakobwa benshi bakina filime mu Buhinde bose babayeho aba Miss, ba Priyanka Chopra babaye aba Miss b'isi. Sushmita Seni yakinnye muri Main Hoon Na n'izindi nyinshi, nawe yabayeho buriya 94 yabayeho Miss. Sushmita Seni yabaye Miss w'isi. Abahinde bose barishimye kubona umukobwa uturuka iwabo yabaye Miss w'isi. Abakobwa bose hafi ya bose baba bakina filime, ba Juhi Chawla bose hafi ya bose abo mubona babaye aba Miss b'isi. ਫੌਜ ਵਿੱਚ ਰਾਤ ਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਬਹੁਤ Buri musirikare wese iyo byageraga nijoro yabaga afite irungu. ਮੈਨੂੰ ਰੂਪਾ ਦੀ Nanjye nari nkumbuye Rupa, wa mukobwa bakoranye. Bombay ਜਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਰੂਪਾ ਦੀ ਕੋਈ ਖਬਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਈ ਥੀ। Kuva yajya muri Mumbai ngo agiye kuba umumodo no gukina filime, nari nta makuru ye nari mfite. क्या लकी है साला सांप। Uyarebye mu mafoto hano, yabonye ifoto ya Rupa mu kinyamakuru yambaye ubusa. कुछ लिखा था कि वो Nabonye amakuru avuga ngo Rupa ari mu bibazo. Rupa कुछ कपड़े पहनने थे जो Rupa yifotoje ifoto nk'umumodo yambaye ubusa hejuru, abaturage benya iyo foto batarayikunze. ਨੇ ਉਸ ਨੂੰ Arangije abapolisi baramufunga. Murabizi iyo wambaye ubusa mu ruhame urafungwa nina. ਜੀ Narahangayitse cyane, ਸਿੱਧਾ ਬੰਬਈ ਪਹੁੰਚ mpita nsaba ikibari njya muri Mumbai. Rupa D'Souza ni igisebo. Rupa D'Souza yari yifotoje ifoto nk'umumodo. Uyu musore akavuga ati chérie wanjye Rupa yifotoje ifoto, sinzi impamvu abaturage batayikunze. Nacyo cyaje gifana. नंगा घूमने का शौक है तो चल मेरे साथ। We n'ubundi kumenyereye kwifotoza wambaye ubusa, wakwambaye ubusa no mu bantu. Umusore uvuze Rupa ahita amwataka, atitaye ko abantu ari benshi ahita bataka agakubita. Umukobwa arumirwa, yari yaragiye mu mujyi yigira ininja, atangira kujya yifotoza yambaye ubusa. Umusore aza kumurwanirira, uri kureba abona hano wari uri kumurwanirira amurinda abigaragambya. Nirari icyo ntabwo bakigira, baje kwicara nubwo bamenye ibyabaye baza kumufasha. क्या जरूरत थी ये सब करने की? Biriya byose byari ngombwa? बचाने नहीं आ सकते लाल। Ahantu hose ntabwo uzajya uhagira uje kuntabara. गंदी बात Uriya mugabo बारे। yari ari kukuvugaho amagambo mabi none. ये लोग मुझसे गंदी बातें करते Abantu bose bamvugaho amagambo mabi. हैं, बचाते फिरोगे? None se abantu bose uzabantabara, abantu bose? सबसे? Yego. आहो। Yego, nzabagutabara. Umukobwa akumirwa, ni igihungu bakuranye. Rupa. Rupa, dore indege. Umukobwa bakiri abana yajyaga amubeshya ngo indege azikura mu kirere ngo akazishyira mu mufuka, nacyo cyarabyemeye ngo afite maji ni umudage Rupa. मेरे साथ Rata tuzashyingiranwa. Iki kibazo yakimubajije guhera ari abana. मतलब ही पता है? आहो। Ese ubundi ubu bukwe uzi icyo busobanuye? Yego. हम एक दूसरे से बहुत अलग हैं लाल। Njye nawe turatandukanye rari. मुझे आम इंसान नहीं बनना। Njye sinshaka ubuzima busanzwe nk'uko ubushaka, njye ndashaka ubuzima buhambaye. पैसे कमाने हैं। Nkabona amafaranga menshi. Umukobwa yari afite inyota y'amafaranga. नहीं आ रहा है कैसे? Ariko sinzi aho nzahera mbona ayo mafaranga. Nyagasani, umukobwa yatangiye kwifuza amafaranga menshi atazi aho azava. Rero nta bumenyi runaka avuga ati ngiye guhera kuri iki. Imyanya ye y'ibanga kenshi irahahurikira, tumuha ku yo twavunikiye, ariko na si amajoro ndara nsobanura uzi ibifaranga nkore ndagukunda. Iyo rero uhuye n'indangare. Gusa iteka tuzahora turi inshuti. Ntabwo, reka ngende. Umukobwa yabonaga umusore ngo yifuza kwibera ubuzima bworoshye. Umusore ubuzima bwe buroroshye, nta kintu kigiye kimustressa. Mu minsi mike Posting हो जानी है। bazampa umwanya w'ahantu nzajya gukorera. किथे? Sinzi ahantu bazampostinga kujya gukorera. Urumva, iyo urangije ikosi bahita bagupostinga, tuzajya gukorera aha, wenda aha n'aha, urajya Nyungwe, urajya aha n'aha, ni urugero. देखो, Umva, संभाल के रह। uzirinde aho bazakohereza hose. ज्यादा बहादुरी मत दिखाना। Ntuzagerageze kwigira intwari। पे आ जाए। Ibintu nibiba bibi uzajye wirukanka, nubona byakomeye ujye wiruka, sibyo? Umukobwa ni inama yamugiriye. Yego chérie, ku rugamba nubona byakomeye ujye wiruka, niyo nama umukobwa yamugiriye. Umusore aramuyambira. Umusore ikosi yendaga kurirangiza, ngo mu minsi mike yagombaga guhabwa poste y'ahantu azakorera. Ikosi muri make yari ari kurisoza. Rupa, मैं तेनू रोज चिट्ठी लिखांगा। Buri munsi nzajya nkwandikira iretere. Umukobwa aca, umukobwa yifuza kubona amafaranga. Urabizi, amafaranga hano hanze byarakomeye. Umusore rero yigiriye mu gisirikare, yishakira ubuzima buri aho, agashara kaza kabone, yikomereze life. ते फिर Nifashishije ibyo, चली गई। Rupa yaragiye. Rupa yagiye he? Dore Rupa aho yaje, bamwita Karina Kapoor, yaje hano yatangiye kujya mu bagabo. Umukobwa wifuzaga gukira kuriya, tugiye kuri niveau ya kabiri, yatangiye guhura na bya bigabo nyine. Iwan hari uwamuzanye, pimp Eugene yari wamuzanye. Uyu mukobwa bamwita Rupa. Umukobwa nyine ukeneye amafaranga menshi, hari igihe amuhuza n'abagabo bayafite bakamuhaho. Arashaka kuzakina muri filime. Bamuzaniye nde? Bamuzaniye umuntu ukunda kwifashisha abakobwa bakina amafilime, ubwo ni nk'umudirector, umuproducer. Bamushyiriye Neri. Do Neri aramureba, arashaka kuzakina filime. Dore ibigabo ukuntu bimureba umusore. और मेरी training 1995। 95 twarangije ikosi ryacu, ngiye na Bara, wa mushuti wadodaga imyenda. एक साल बाद बाला ने Umwaka wakurikiye yahise akora ubukwe Bara. Umusore, रूपा ਨੂੰ ਦੇਖੇ ਮੈਨੂੰ ਚਾਰ namaze imyaka 4 ntabona Rupa, imyaka 4 yose ntabona Rupa. है ना। Nari nkumbuye mu rugo. Ukumbuye mu rugo? Nanjye. Bara yaje kumureba. Bara we yari yarakoze n'ubukwe. Family. Famille yanjye wayibonye? Chitra. Uyu ni Chitra, uyu ni Bavani, uyu ni Banu, Bala. Uyu ni Bara mutonya wabyaye Junior. Barado kiba kisetsa, nta mutima mubi, ubuzima buroroshye. से तुमको एक बात पूछनी। Ariko hari ikintu nshaka kukubaza. Ngikubaze? Yego. मेरे business partner बनोगी? Waretse tugafatanya business yanjye? अब सोच लिया है। Nakwigishije ibintu byinshi byo gukora imyenda y'imbere। वापस जाके चड्डी बनियन business. Niturangiza igisirikare, dushatse kugisezera, dushobora gutangira. Muri kino gitabo handitsemo plan y'ukuntu nzajya nkora imyenda। Marketing करूंगा। Njye nzajya nkora imyenda wo gukora marketing। Lakh invest करना है, तीन machine 30,000 में आएंगे। Wicyo tuzakora, tuzabanza dushake 100,000, imashini igura 30,000। तो दिन में 20 चड्डी बनियन सीती हो। Wowe uzajya wicara udode amase imyenda y'imbere 20। महीने के हो गए 1000। Ku kwezi tuzaba tumaze gukora imyenda 1000. Nanjye ninkora buri munsi dukoze gutyo, order easily ले आऊंगा। Tugurishamo byibura 800, amapaki 800। महीने में profit. Mu mezi 3 tuzaba twatangiye kubona inyungu. Umugabo yari yaranditse plan y'ukuntu azakora imyenda y'imbere mu gitabo, batewe n'imashini bazatangiriraho ebyiri। Partner बनोगी? Uzambera umwunganizi muri business cyane, icyo kirabyemera, ibintu byose tuzabikora cyane ko nta gahunda bayifitiye. Barabyemeranije ko nibasoza bazajya gukora imyenda y'imbere. Umunsi wakurikiye batwohereje kuri misiyo. Igisirikare nta mikino ibirimo. Batwohereje ahitwa Kargil. Khan साहब ने किया कि कुछ Kapiteni yari yatubwiye ngo umwanzi ari kwinjira mu matware yacu, twagombaga kujya kumukumira. Bagiye ku rugamba. Yakoze ikosa abona ari we nta kibazo aba afite, si ugusubiza inyuma umwanzi. Tugende ntari abandi bafite ubwoba, we yari kwizunguriza amaguru, we mba ari ubwoba. Mva, ये मारना अच्छा नहीं लगता है हाँ? Ndabizi ntabwo ukunda kwica abantu, sibyo? Yego. मुझे भी। Nanjye ntabwo nkunda kwica abantu। दोनों same to same है। Njye nawe tumeze kimwe। दूसरी की साथ। Ubundi turaberanye। तुम चड्डी मैं बनियान। Kimwe nk'ikariso n'isengeri, turajyanye. Iki cyo ingero zose kizitanga ku twenda tw'imbere. Katururi baje kuri misiyo। उस इलाके ਦੇ ਕੁਝ ਲੋਕਲ Abashumba babo bari baduhaye amakuru muri ako gace twari tugiyemo, muri iyo misozi, ਪੰਜ ਛੇ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਬੰਕਰ ਬਣਾ ਲਿਆ ਹੈ। ko abanzi bagera kuri batanu cyangwa batandatu bafite indake aho hantu bihishe mu cyangwa se ubuvumo. हमारे साथ आए जी रास्ते Umwe muri abo bashumba yaje kutuyobora ngo atwereke ahantu biri kubera, aho abagizi ba nabi bari. Katururi aza kubereka aho umwanzi ari. He! Abanzi bari binjiyemo hano, abasirikare bavayo. Urugamba rwa mbere bari bagiye. ਨਾਨਾ ਜੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਸੋਚਣ ਲੱਗ Natekerezaga kuri ba sogokuruza banjye bambanjirije. ऐसे ही किसी जंग ਵਿੱਚ ਗਏ होंगे। Menye bararwanya intambara nyinshi. Urabona hariya kurya ku musozi, uyarebayo indake arayibona, bunker arayibona. Mbona uwa mbere, rebe, mbona uwa kabiri, ngo ni abagizi ba nabi bagera muri batanu cyangwa batandatu bari bafashe umusozi. Uyu arabareba bose aho bicaye, bari bafashe poste nziza cyane ku musozi hejuru, bano bari bari hasi. Arabareba bose aho bari, bebe bari baje gusubiza umwanzi nyuma yari yamaze kwinjira mu matware yabo, mu gihugu cyabo. Bebe arababona. Hey! Papa Oscar Mike 1. Papa Oscar. उन पत्थरों की झुंड में। Arabwira bari hejuru ku musozi, Papa Oscar 2, mwe mukomeze mujya iburyo. ने छे छे Kapiteni yohereje ikipe y'abantu batandatu, बना के buri kipe irimo abantu batandatu बाएं ते n'abandi bagomba gukavaringa kugira ngo abandi bakomeze imbere. और बीच वाली वड्डी Abagumye hagati nibo bagombaga kwataka, abandi bagakavaringa ikipe ngo yinjire. Attack team. Njye na Bara twari turi mu ikipe iri bwataka, urumva twari turimo hagati. Urebe bazamuka ku musozi, abandi babagabye impande zose kugira ngo bakavaringe, bano bazamukira hagati. Ni inkuru ari kutubwira, ari kubwira abantu bari muri bisi. ਦੀ ਆੜ ਲੈ ਕੇ Twaragiye twishe inyuma y'amabuye, चढ़न लगे। dukomeza tuzamuka imbere. Urebe abana bakomeza kuzamuka. He! Ni ibyabaye, ikosi yari imaze gukorwa, bageze mu gihe cyo gushyira mu bikorwa, ni ukurinda igihugu. Kumva ko bazamuka, umugizi wa nabi yari ari kubabona ko bazamuka bitsimba, ikirebe gikuru cyari kiri kubabona. Rebe filime buretse yari ambush. Reka bariya baginga bazamuka hejuru tubaha ibyabo. Kumva ibyebe byari byinshi, byari byihishe, byabitsimbye. हमें पता नहीं था। Ntabwo twari tuzi uko byari bimeze. वो छह नहीं थे जी। Ariko abanzi bari badutegereje ntabwo bari batandatu, ahubwo bari benshi cyane, bari baduteze agaco. Ni ambush. Ambush ku musirikare irakatsindwa. Uzi kugenda ugwa mu maboko y'umuntu yakwiteguye? Ni nk'igisambo iyo gipfumuye inzu kigasanga ufite agapanga witsimbye umwenge kiri bubanze mu mutwe. Niko ambush ubundi ikorwa. Bahe basirikare icyo gihe babatayemo umuriro katururi. Hey! Nibyo ari kutubwira byabaye uwo munsi. अचानक गोलियां बरसने लगी। Amasasu yari menshi aguruka hirya no hino, bakomeza kurasa. Umwanzi yari ari hejuru abafite neza. Yeah. Sasu ryaravuze uwo munsi. Nuki tuganirira umudage niko bamwita. Bibi masasu yavuze ari menshi, bari abantu ni benshi, wagira ngo ni batayo yose we. Mushyiramo imyotsi we, bakure imyotsi, bohereze za smoke cover. Ni ibintu by'ibisasu bikora nk'imyotsi, ku buryo imyotsi iba myinshi umwanzi atabasha kumenya aho uri, mbega ukamukwepera mu myotsi ku buryo atamenya ibyo ari kurasa. Bwira Bofosi barasa bitarenze iminota 5. Hari abantu bafite ibibunda bababwira Tango 1, dukeneye Bofos fire. Bababwira ahantu bagiye kurasa, murase kuri 39 28. Uzi ni coordonnées baba bari buze kurasaho. Mwese musubire inyuma, umwanzi bagiye kumurashisha ibitwaro bikomeye. Bano basubire inyuma, nibamara kubarasa turoza kongera tubataka, ariko by'aka kanya tube dusubiye inyuma. Atururi lal, dusubire inyuma. Raracaho, basubira inyuma. Urebe basubira inyuma we, bari gusubira inyuma we, bari gusubira inyuma, tubakurikire tubahe ibyabo. Urebe ibyebe barabiho. He! Barabakurikira, byebe birabarasa. Urebe bano basubira inyuma, bagiye kurasa ibisasu bikomeye. Bano basubiye inyuma, ni ibyabaye uwo munsi. Hey! Musore bamukubise igisasu yikubita hasi. Lali uwo ni Bara. Yari yaje kumureba, ni umushuti we Rad. Sasu cyaramuteruye du tangira kureba. Yes, bara mushuti we yaje kumureba. Rari, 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 umeze neza? Igisasu kiraguturikira hafi ku buryo amatwi yawe ahita aziba, ntiwongere kumva. Byebe byaje byica Rari. Ngwino tugende, bahunge kugira ngo bino byiba birase. Bagiye kurashisha igisasu kinini mu minota itarenze 5. Ngwino tugende, ngwino tugende. Rebe Rari, Rari, igisasu cyari cyamuhaye. Rari, twirukanke. Iyo umubwiye kwirukanka agarura ubwenge. Gahunda ni ukwiruka, gahunda ni ukwiruka. Ewana, ibyo abyumva vuba, ibyo abyumva vuba. Gahunda nimba ari ukwirukanka, dore garasiga abasirikare bagenzi be ku rugamba. Dore ikigoryi ngo kirirukanka, cyasize abasirikare ku rugamba. Narirukanse nk'uko Rupa yari yarambwiye, chéri wanjye, ngo nzirukanke. तेज भागा कि थोड़ी देर बाद महसूस होया कि Nakomeje kwiruka, no nshiduka ndi kwiruka njyenyine. Bara yibuka ko asize inshuti ye Bara, ahita asubira inyuma. Nsize Bara, yibutse ko asize inshuti ze. Bala किथे रह गया? Ntabwo nari nzi ahantu Bara yari iri. Nakomeje kwiruka nsubira inyuma, hari imyotsi myinshi. Umusore yirukanse Bara kugera hano, yasanze umusirikare mugenzi we yarashwe. Urebe, yaragarutse aramwikorera, mucikisha mukure hano nk'umuntu ukeneye umusada. Ubundi abasirikare gahunda ni ukudasiga mugenzi wanyu inyuma n'umurambo. Aramwirukankana, nta gusiga akajoriti inyuma. Fata uwa mbere, umusirikare amuryamisha hano, hari abagiye kuharasa. Umusore aragaruka yirukanka, ikintu bita kwiruka aragishoboye. Agaruka hano aje kureba Bara atarora. Nasubiraga yongeye guterura Bara ngo muzane mutabare, ngahura n'undi muntu wakomeretse akaba ari we nzana. Umusore arongera aragaruka. Urabe yazamukaga aje gushaka. इंसान विच Buri muntu wese nabonaga yakomeretse nabonagamo abasogokuru banjye bambanjirije. नहीं लौटे थे। Yatabaye abasirikare benshi icyo gihe, arabanza arabazana hano. Yewe, n'abantu benshi bakomeretse. Kumbe dore cya cyihebe gikuru bari bakirashe nacyo, dore ngiki, cyo cyari kiyoboye ibyihebe, bari bakirashe akaguru. Igisasu cyamukubise kiri hano, kiba kiri hano. Rebe, umusore yaraje nacyo aragiterura, aragitabara. Abantu bose yaraje atabara icyihebe gikuru uwo munsi atakizi. Icyihebe cyarumiwe. Umusirikare ajyanye ku mfunga ngo anyice, ajyanye gikuraho imbunda ngo kimurase, kurasa amasasu yari yashize. Kigiye kumurasa amasasu yari yashize, imbunda kirongera kirayikokinga, wapi, kirayijugunya. Umusore nacyo yaragitabaye, umusore nacyo yaragitabaye, akizana mu basirikare b'igihugu. Urebe, akiryamisha hano, asubira gutabara. Ntari ugiye? Ngiye kureba Bara. Uri umusazi, bagiye kurasa igisasu kinini, uwo musozi ni mubi cyane, wisubireyo. Umusore yaje hano aje kureba ko yatabara Bara. Kumbe dore nguyu yahageze, asanga Bara bamushyizemo. Bara, Rari, ibi ni ibiki? Yari yarashwe, wakomeretse cyane. Rebe, ntugire ikibazo, ndi hano, sibyo? Ndi hano, ntugire ikibazo. Zano aterura mugenzi we Bara. Bala बहुत बुरी तरह से जख्मी। Bara yari yakomeretse cyane. मैं उसने लेके दौड़ा। Naramuteruye turirukanka. फिर अचानक एक मधुमक्खी ने मैनू कटिया। Turi mu nzira tugenda, ivubi nazo rivuye ryarandumye, ivubi riramurumye, niko avuze. कुछ नहीं होगा। Ariko nakomeje kwiruka ngo ivubi ryaramurumye, yikubita hasi nawe. Ivubi ku rugamba nimba rivuye he? Yaje kumuryamisha hano. Lal do Bara yari yakomeretse cyane. Muvandi, niyo nshuti yari afite. Kuki bino bintu bibaye? Ni urugamba rwa mbere bari bagiyeho, dore ibyabaye. Lal, ndashaka kujya mu rugo, ndashaka kujya kureba mama wanjye. Bara yahise apfa. Muvandi yarabaye umuvandimwe. Bara, Aba ari uwo munsi yaciye ishene, urebe bara ni uko yapfuye. Yo, niwe muntu wenyine yari azi ku rugamba katururi. नेता घर वापस जाके business. Bara icyo yashakaga ni ukuzasubira mu rugo iwabo tuvuye ku rugamba, akajya kwikorera bizinesi, ariko yapfiriye ku musozi bitaga Karigiri, niho yapfiriye. Umusozi dore bahise bawuturitsa, barasa ibyebe bindi byari byawusigayeho. Umusozi barawumennye ya ndaki. Mu bo yatabaye harimo n'ikihebe gikuru katurori. Aracyari kubaganirira abantu, gari ya moshi yose yatwawe, yatangiye inkuru nta muntu umwitaye, none inkuru yaryoshye. Ewe, hari abantu bazi kuvuga muhura agatangira kubwira ubuzima bwe, aba yaratangiye no kurira. Nibyo nari mfite byo kuvuga. Yavuze kuri bara, nawe agera aho yumva arababaye ko byagenze. Rebe, aracyari kubatera story. Hari abantu bikundira kuvuga, uhura n'umuntu ukumva aravuze wagira ngo umaze nk'imyaka 1000 muziranye. Niyo wowe utamusubiza tu, we upfa kumwereka gusa kuri kumwumva, ubundi akagutamo story. Koko yararakaye. कुछ दिन बाद जंग खत्म हो गई। Hashize iminsi mike intambara yararangiye. Aracyavuga kandi yaravuze ngo byari ibyo gusa, abantu bose bari bari guserebura intsinzi, baracyamwumva. Ariko ngiye nakomezaga gutekereza kuri bara. Uncle, वो Uncle. गोली थी ना? Ese ryari isasu ko wavuze ngo ku rugamba ngo ivubi ryarakudwinze? Ryari isasu? Ii, ryari isasu bakurashe se? दिखावा। Bandashe ku kibuno, nkuremo ipantaro nkwereke? Oya, hoya, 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 hoya. Kumbe ikigoryi. पे गोली लगने दा एक फायदा है जी। Ikibazo cyo kuraswa ku kibuno ni kimwe. मैं एक दिन विच 18 कुल्फियां खा जाता। Hari ibintu baguha buri munsi uba unyunguta. Do muginga cyagiye ku rugamba avuga ngo ni ivubi ryamuriye. Ji myself Lal. Muri aho ngiye banyetarare Lal Singh Chand, cya kihebe baru barwariye mu bitaro bimwe, cya kihebe barwariye mu bitaro bimwe kimwe yari yatabaye. Mohammad पाजी। Bita Muhammad Paji, akira. Kulfi Mohammad पाजी ले लो जी हैं? Akira wana, cya kibe bari bagitabaye kiza nacyo kigize nk'umuturage usanzwe ku rugamba, ibyo agiye yicira bijugunye, gifite umujinya. Rebe, yarasigaye yambara pampex kubera kumurasa akihurira. Yaje kurwana n'ikibe. Rebe, kibe bari bagiciye amaguru yombi, igisasu bagiciye amaguru cya kibe tu. N'abasirikare ntabwo babashe kumenya icyo ari cyo, bakomeje kucyitaho nk'aho ari umuntu nyine wari uri kuri uwo musozi. Rebe. Lal Singh Chadha. Lal Singh Chanda. Lal Singh Chadha. Nawe bamuzaniye iretere ze, sanze amaretere menshi hano. मेरी सारी चिट्ठियां वापस आ गई थी। Amaretere yose nari naranditse yaragarutse. इनसे Ni amaretere nari naragiye nandikira wa mukobwa Rupa, barayangaruriye, menya atarigeze ayabona. Kumbe Rupa yari yarabaye ninja yirirwa. भाई, good news है। Bazaniye amakuru meza. Date मिल गई है अगले महीने से। Rohit Kumar nawe aramaze gukonfirima tuzakorana. Rohit Kumar ni icyamamare cyane, akora n'amafilimi. उस फिल्म की हीरोइन मैं ही हूँ ना? Muri iyi filime ya Rohit Kumar se muzanshyiramo nyine ndi umukobwa heroine. Abantu bakina filime mu Buhinde babita hero, ntabwo babita ba acteur nk'abandi muri Amerika, babita ngo ni hero. Ubwo umukobwa, bano bakobwa tuba tubona bakinana bari abatipe, babita heroine. Vicky. Nzakinamo se? Bakamuseka. ऐसा हो। Cyakoze urukundo rwanyu ni urwanyarwo. Genda utsukiremo inzoga. Umukobwa yagiye kwa director ngo azamushyira muri filime, bakajya birirwa ahubwo bamukoresha akazi. प्रिया सही रहेगी। Tuzakinisha Puriya. Puriya niwe w'umuhanga. Uyu mukobwa yarabyumvaga, bityo bamuhaga ni inzoga no kumubeshya na bwombo. Sasu yari hano, ugiye kubona cya kigabo ni ikibi twe turakizi, abona kiri kuzinga igitambaro ku mutwe kireba. Local Mohammad को देखा किसी ने? सवेरे से गायब है। We, haba hari wabonye Muhammad ko yabuze igitondo cyose? Hari ikibazo. Record ही नहीं मिल रहा उसको। Ariko ubundi Muhammad ko nigeze mubona? भी गलत और अब गायब। किसको उठा के लाए थे लाल? Nta uriya muntu watabaye ninde? Nta byarabayobewe. Uriya Muhammad ko tutamubona mu basirikare bacu ni uwahe? Yabyitaho. तुम्हें commanding officer ने Commanding officer aragushaka. Singh. Niyo bita Naik Lal Singh. 5 लोगों की जान बचाने के लिए तुम्हें Bagiye kuguha umudari kubwo gutabara abasirikare bagera kuri 5. ले जाना होगा। Ugiye guhita ujya muri Delhi, niho bagiye kukwambikira imidari. Umusore kubera gutabara abasirikare benshi kuri wa musozi bari bakomeretse ntabwo bakajya mu masasu, तुम्हारी ni report igikorwa cy'ubutwari. Wibuke n'abandi basirikare bamubwiraga ati gusubira ni amakosa. दी गई है। अब तुम कभी किसी दूसरी जंग में हिस्सा नहीं Ariko bagiye kuguha imidari nk'umusirikare w'intwari, ariko ntabwo uzongera kurwana. Rounds पे आर्मी से डिस्चार्ज ले सकते हो। Ushatse kubera wakomeretse wanababwira igisirikare bakagusezerera. Running team के असिस्टेंट कोच बन जाओ। Ushobora kuba ugiye mu gisirikare ukaba uri umutoza utoza abasirikare kwirukanka, ariko ibyo kujya ku rugamba ukaba ubiretse kubera warashwe. Igihugu gitewe ishema nawe, murakoze. Umusore abantu bafataga nk'inzanga, igihugu cyatangiye kumubwira ati dutewe ishema nawe, uri umuntu w'agaciro. Ibyo bintu byarabaye, imigenzi iraba yo guhemba umusirikare w'intwari mu gihugu cyose. Icyo gihe na perezida arimanukira, abajenerali bakomeye ku manywa y'ihangu. सटीक गोलियों की बौछार Izuba riva, amasasu, imvura y'amasasu iri kugwa. न करते हुए Uyu musore atitaye ku buzima bwe, Naik Lal Chanda, yirukanse mu masasu atitaye ku buzima bwe, atabara abantu. Igihugu cyose kigutereye isari kubwo kuba ufite umutima ukomeye. Naik Lal Singh Chanda, umusore bamwambitse imidari, perezida w'igihugu niwe wamwambitse. Mama w'ibyishimo, uriya ni umwana wanjye, ninjye wamwibyariye. Maze kubyara umwana, abantu bavuga ati wabyaye umwana utuzuye w'ikigoryi. Yamara gukura ukagera ubona umwana perezida ari kumwambika imidari, avuga ati igihugu cyose ni weho ntwari turi gucungiraho muri iyi minsi. Meze nka ba bandi abazanashyingurwa mu irimbi ry'intwari. देना। Papa we yaza kuba akiriho yari guterwa ishema nawe. Bamwambitse imidari mama we. Gusa umwana, wibuke bari bamurashe ku kibuno ari gucumbagira. की सोचा है तूने लाल? Ugiye gukora ikirari? यहाँ से मंजीत मासी ਦੇ ਘਰ ਜਾਵਾਂ। Ngiye kujya kwa Aunty Manjit. Duty ਕਰਾਂਗਾ। Guhera ejo nzasubira mu kazi. ਉਸਦੇ ਅੱਗੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ। Ariko sinzi nyine icyo nzakora. कल तू फौज तो discharge. Babwire bagusezerere mu gisirikare wakomeretse. आजा। Uze mu rugo. ਆਹੋ ਜੀ। Sawa. Mama akivuga ibintu, umusore ntabwo yatekereza kabiri ngo avuge ngo yango nakomeza akazi ka gisirikare. Oya, mama apfa kuba avuze ngo genda ubabwire bagusezere mu gisirikare uze mu rugo, ubwo nyine ni yego. Niyo yamubwira banza ngo genda urasa abantu, yagenda. Ubwo we ntabwo agira ibitekerezo byo kuvuga ngo wapo ya iki. Umusore uwo munsi yateze akamoto, ateze akamoto arebye mu modoka iri hirya, abona Rupa mu modoka. Yabonye Rupa we, uriya ni Rupa. Rupa, musore asohoka hano ugiye, bari bamurashe ku kibuno. Abona Rupa, amubonye mu modoka, yari yashize imyaka myinshi batabonana kuva yajya ku rugamba. Imodoka areba ni Rupa, umusore atangira kwiruka akurikira imodoka, yambaye uniform y'igihugu. Rupa akurikira Rupa, abonye umukobwa mu modoka. Umukobwa yagiye guzakinishwa filime, abadirekita bakajya bamwaka ruswa y'igitsina, bamubeshya ngo wowe uzaba type. Umusore yirukanse ku modoka agera haranakira. Wibuke ibintu birimo uyu mukobwa wariruka tu, yirutse ku modoka iryo joro. Rebe imodoka y'icyamamare, producer ukomeye cyane, umusore yamwirukanseho ashaka kubona Rupa. Yamwandikiraga utwandiko natubone. Umugabo afite n'imbunda agendana hariya, ubundi ufite amafaranga menshi agapisitoro akagura ukajya ukagendana, abanyamashyari kugira ngo birinde. Ageze hano arahagarara, ageze kuri hoteli bagiye mewana hariya, ndamufite. Ubwo yinjiye muri hoteli, umukobwa asigaye agendana n'umuproducer ukomeye w'icyamamare. Filime mu Buhinde zibamo amafaranga mu ncere, ku buryo Hollywood itapfa kubona amafaranga ahagurukije icyamamare ngo kijye gukinayo. Wapi, babona ari agasuzuguro, ntabwo bajya bapfa kujyayo. Ntabwo wabona ba Shah Rukh Khan cyangwa Amerikani bakinnye muri filime kandi bahora babaha amafaranga menshi bakanga. Ariko ubu tuvugana nicyo gihugu gituye. Yageze hano abona umukobwa ari gukubitwa inshyi. He! He! Mbona umukobwa bamutaye mu rushyi, ahita avayo. Urebe filime, nakubaza byinshi. Ajya ku cyamamare gitunze n'imbunda arakubita, jya ku cyamamare, ku mugabo ukomeye muri iki gihugu w'icyamamare arakubita, n'umukobwa arakubita, arakubita. Kura amenyo, kura amenyo icyamamare, producer wa danger. He! Umugabo akuraho imbunda. Uyu ni umusirikare, byaba biba umurashe. Ninde? Ni inshuti yanjye yo mu bwana. इसे नहीं पता। Ni umusazi, ntagaze uwo uri we, mureke. नहीं चाहिए था। Ntabwo akwiye kugukubita we, ntacyo uzi, ceceka. Ntabwo yakabaye agukubise, ceceka rari. चलो जान छोड़ दो इसे, माफ कर दो। Mubabarire, mubabarire, ni ukuri. Mugabo. Umugabo yatabawe na uniform y'igihugu, uyu mugabo bamurashe. किस्मत अच्छी है। Uri umunyamahirwe. Army की इज्जत। Njye nubaha abasirikare. चलो जान, चलो। Tugende chérie, tugende chérie. Baha abasirikare. अभी नहीं। Cyangwa muri bahita bakinyuzaho. Uyu yarumiwe, yarumiwe, ari hano biramucanga, yaje hano biramucanga. Turi ahantu ari. इतने दिनों के बाद मासी ते घर आया है। Uje kwa aunty wawe nyuma y'igihe kinini, ariko nta nubwo uri kuvuga, ni ukubera iki? Hello. Alo, yarakaye. Rupa, mutabare Rupa. Hari hashize igihe, ni wa mu aunty bajyaga basura bakiri abana muri Delhi. यही तो है, ले बात कर। Vugana nawe. Hello. Alo. Lal. Lal. वो दोस्तों के साथ बाहर गया है, सवेरे लौटेगा। Uriya mugabo yajyanye n'inshuti ze, aragaruka mu gitondo. Waza tugahurira kuri India Gate? आओ जी। Sawa, ni ahantu nyine mujya muhasura abagiye muri Delhi, niho mwifotoreza kuri India Gate. पता है कितना खतरनाक है वो? Uriya mugabo ni mubi cyane, ntabwo wakabaye wamukubise. मारना नहीं चाहिए था रूपा। Ariko nawe ntabwo yakabaye yagukubise, two twabimenyereye se, ariko anyitaho neza, apfa kubampa amafaranga. Film में मुझे heroine बनाने वाला। Ikindi filime yindi azakinisha azanshyiramo. खराब है उसका। Ni uko akunda kugira umujinya gusa. ऐसा कभी नहीं करता। Njye ntabwo nagukubita, ntabwo nagufata nabi kuri. है लाल। Ndabizi musore, atunyemere, njye ntabwo nazajya ngukubita, ntabwo nagufata nabi. Boyfriend बनना था। Kuva kera nashaka kuba chéri wawe. अच्छे लग रहे हो uniform में। Uniform irakubereye, bayibogani do do do. सालाबाद दिल्ली विच। Turi kumwe nyuma y'imyaka myinshi tutabonana. तेरे nanone muri Delhi. लग रहा है। Ndumva ari byiza. मुझे भी। Do kiriya kintu ubona hirya nicyo bita India Gate. हम रात भर चलते रहे जी। Twagenze ijoro ryose uwo munsi, njye na Rupa. बातें करते रहे। Twaganiriye ijoro ryose. उसने बताया कि उसने ਵੱਡੀ ਵੱਡੀ ਫਿਲਮਾਂ ਵਿੱਚ Yambwiye ko yagiye akora muri mafilime y'abasitari benshi, ariko ari muri ba bakobwa babyinira inyuma inyuma hirya, yagiye akina mu filime menshi. उसे भी मिली। Yambwiye ko yahuye n'ibyamamare byinshi, yahuye n'abasitari benshi bose bamukoreshaga baseriva inzoga. Urumva nyine nk'umuntu ushaka kumenyekana, riga nawe hari ibyo utanga ngo uhitinge. Yagiye ahura n'ibyamamare byinshi, abasitari akabaseriva amayoga bakareba wagwani I. बताया कि वो Yarambwiye ngo yarayishimye, yarabayeho ubuzima yishimye. बड़ा मजा आ Ndetse ngo ubuzima bwo gukina filime yarabwishimiye, ariko yararaga ari kurira, dore nguyu. रहा उस दी। Ndetse ngo mu ndege yagendaga muri first class, ariko yarababaye nyine. Urumva abantu kugira ngo bahe ruswa y'igitsina kugira ngo urebe ko bazakugira umusitari, uko wakwereka isi yose ngo urishimye ariko uba ubabaye. Umukobwa yajya ngo Rocky, ngo ngiye igishoboka cyose, ngo ariko ngo ukamfasha, nkababwira ntitoka satani, ishoboka cyose. Nta bundi iryo jambo risobanuye iki? Bankorera igishoboka cyose ngo ye tubwire aho duhurira, nkahita mbaboroka. Umukobwa yabeshyaga ko yishimye, ariko birirwaga bamukoramo akazi, bamusaba ruswa y'igitsina ngo bazamugira umusitari. Imyaka yihiritse bamukinisha muri filime mu bafigira inyuma, muri ba bantu baba babyina, ba bandi bapfa filime igitangira, bamwe tutajya twibuka. Mbega nka bariya yari ari kuganirira muri bisi, nako muri ntago twakwibuka amasura yabo, baba ari abafigira nyine n'utwo turore bamuha. Abakeneye role nawe ari heroine, ari uri kumwe na type bakundana gutyo gutyo. Yeah. Iryo joro ngo barayibaganira nk'umuntu bakuranye nk'inshuti. Umukobwa yamufataga nk'inshuti, ariko yari afite ngo indoto nini. Yabwiraga umusore ati: "Wowe wifuza kuba ubuzima bworoshye, ubwo buzima ntabwo nabushobora." Wa muntu uba uri aho leta yaguhembye, ubuzima bukabaho bworoshye, nimba ari iryo jana ubuzima bugakomeza. Kuko bakavuga ati: "Twe turashaka ibintu binini." Ariko uko wifuza ibintu binini, hano wari ubahuye, umva dufotora neza, noneho tubafotoreye hakurya iriya, urikumva yahuye na Kadafi. Hano turafotora, njye nafotoye n'igikomangoma cy'Ubwongereza, yahuye n'umumeri, njye narafotoye, yahuye na Kadafi, abatama agafoto. Umusore bamufata sha ibirenze ibisi, ubundi ugira ngo si amahane. Do n'inzanga ni Umudage. Iye, do ifoto yarafashwe. Baraye baganira ijoro ryose, bubakeraho, baherukanaga kera. Uyu mukobwa ubundi uyu niwe muntu bahuza, barara biganira nk'inshuti udafite umutima mubi, ariko nanone akeneye amafaranga, akeneye kuba icyamamare. Kandi buriya kugira ngo ubone ibyo bintu hari ikindi bigusaba. मुझे चलना चाहिए। Ngenda gihe rero ubu. आज हम दुबई जा रहे हैं। Ejo tuzajya Dubayi, ngewe n'umugabo wa musore bakundanaga. Ntabwo wakagiye Dubayi, najyayo se? Ngwino mu rugo. Ngwino mu rugo. तुम मेरे साथ इतने अच्छे क्यों हो? Ese kuki uri umwana mwiza cyane kuri njye? तू मेरी रूपा है। Kubera kuri Rupa wanjye.